ewana musaza 2016 ubwo njyewe mbara ko ubundi kari ku itariki ya mbere ubwo umunsi ubuzima bwanjye bwose bwahise burangira uko narindi Kampala nuko batuma nyine bose banzanira ubwo nayo n'abatumye ubuntu bwo bumogi buntu kugira ngo ugende wuzuye nk'abandi ewana tuba tugezeyo ari mbufite mu gakarito k'ifege Kampala niko bumeze ubwo waburorinze ewana muri vestiaire nkabona nije uri gukira himogi njenyine n'ubusigara amaye nkabona ababire bari kwizirika imigozi nkabona ababire bari kumanurira bolo nazi nkabona abandi bari gushyira kuri phone tagaswe ndavuga what the fuck noneho njyewe najya kumwe mu ngi ewana nkabona njyewe ndi kujya hirya ewana mbese kabona urabangamye n'ibintu ndabangamye kweli nyine njye mbwo ndi kukubwira ukuntu nabibonaga ndaheba ku kantu kameze nk'agaheha ndagatamira naratekerezaga muri njyewe inzoga nanyweye irikere nanyweye bone 7 nanyweye sha aka kantu nikaziruta kagenda kibereho arankubita none nabonaga ari n'akantu gatoya byahatari nakibuka n'ikimogi nabaga nananywa kingana nka gutya nkabona akantu kangana gutya nkavuga aka kantu se nagaki ndakamanura nabona ntigashira akagumya kamanurira niwe wari kumanurira bakamanura gute nibyo bamanura iki kuko hano harimo abakristo badukurikiye harimo abantu batazi ibyo ari byo baragatwika gutya batwika munsi gutya kakagenda kamanuka batwika bagenda bagatwika bagatwika none akabitwika nanjye nkagakurikirana nkabona nigashira nkabona ka kantu nitaga gatoya ariko nko mu minota 5 none kira ni igikoresho cyo gita kigufata naga ari nk'ibindi nzoga ngo nkwa ukazageze ukarinda mpaka nimugoroba utarajya haye iminota 3 ubwo icyo cyari iki niyo bita heroin kubera ko cocaine yo nari narayitestinze numva ntagirenze baroko nta birenze nzi ko kingomye kuko numvishije mu mutwe hari nakantu ndavuga ati ibi bintu ntago ari gusa reka mbanze numve nimba ndi tayari magurutse numva nari bindicara ndongera ndabwira ngo bitamaniga ndi kwikaraga none icyo gihe nari maze kuba master ndi kujya Kampala none sasa nsigaye nacuruza utangira rero kujya Kampala kujya gucuruza byaje gute nahuye n'umudangere rero sasa kuko twebwe urumva twe twaranamenyekanye na Fireman niga baramubwiye ati Fireman ari kubita aravuga ati wapi muzamunzanira musaza turahura avuga ati niwe Fireman n'umunyarwanda man avuga ati niwe Fireman ati buri mudira wanje wese azajya guha amapaki 2 nimba igarama imwe rigura 30,000 ni ukuvuga ngo ikiro kimwe kigura miliyoni 30 nikumva iyo boro kandi hano mu Rwanda irahari kandi barayicuruza kandi ikiro umuntu ashobora kugicuruza ku munsi zahabu sigura ngaho ikirora simbisi wese ikiro cya zahabu cyagera muri miliyoni 5 ntago byashoboka ikiro kimwe ntago byashoboka njyewe rero nabonye boro nabonye ibiro 5 icyo gihe ariko boro yaguraga 25 nyine yaguraga 25 hamwe ati izi ni miliyoni 100 nahise mvuga ati ubundi njyewe ko nigereye ahantu abakoboyi babifite babimera ku meza man none nkaba ndi kwahagira hejuru y'i bullshit ahubwo ngiye nagiye kwibera Kampala nafashe umwanzuro njye wo kujya Kampala. Yes, reka ngusuze kandi mwifurize ibihe byiza udukurikiye ku Isimbi TV. Nizere yuko umeze neza, nizere yuko aho muri hatandukanye ku isi ibintu bimeze neza, niwe tumeze neza kuri wowe. Ndagukomeza nakwihanganisha mu isi duca muri byinshi, mu isi duhura n'ibidushimisha ariko n'ibitubabaza biba biri hafi aho ngaho. Iyo bikugezeho, iyo bigushyikiye bisaba kubyakira hamwe n'Imana, hamwe no gusenga. Kubera Imana bigenda neza. Nicaye kuri Hotel Galaxy mu Kiyovu, niho ngiye gukorera iki kiganiro. Hanakwibutsa ko Tom Transfers bagira apartments nziza, barazikodesha, bakodesha n'imodoka. No ku muntu ukeneye kugura imodoka hanze y'u Rwanda babigufashamo. Utanga amafaranga make ufite, ubundi bakugura imodoka ubugendamo ku buntu. Fireman. Yes papa. Ikaze ku Isimbi TV.
Murakoze cyane. duherukana 2019. Ça fait vraiment longueur mon frère. Ça fait vraiment longueur. Fireman. Yes, papa. Kibiriti. Oya, ubu narakuze ntabwo nyiri Kibiriti arikuyeho. ubu narakuze. Hari impamvu. Hari impamvu. Fireman afite indirimbo yitwa Ibiganza. Afite Yeah. indi mishinga myinshi. Fireman ni umuraperi ukomeye mu Rwanda ubimazemo imyaka myinshi. Kuva nakwinjira mu itangazamakuru kugeza uyu munsi naramubonaga. Yabikoraga neza n'ubwo igihe cyageze Fireman tukamubura. Fireman yanyuze muri byinshi. Fireman afite amateka benshi mutamenye akomeye. Fireman yanyuze muri byinshi. Iyo unyuze mu bikomeye urakomera. Uko mbitekereza nkurikije wenda inzira wanyuzemo naho ngo heruka muri 2019 gusanga Iwawa. Mu by'ukuri ni chapitre y'ubuzima bwawe kandi utasimbuka. Nabyo turaza kubivugaho. Turagaruka ku buzima bwa Fireman, tugaruka ku muziki we, ku bikorwa afite by'umwihariko kugira mu supporting. Munamugirira icyizere, mukunda umuziki we kabisa. Mwongere mubone Fireman nk'umuraperi kurusha uko wenda twamubona muri bya bibazo. Ariko burya biba byiza iyo tubanje kumenya ngo kubera iki umuntu yagiye muri ibi bibazo, kubera iki umuntu yakoze iyi ndirimbo, kubera iki umuntu none arimo aratubwira ngo aragarutse, kandi tuzi neza ko iyo umuntu yagiye muri biriya bintu adapfa kugaruka. Icyizere ni ikintu kitagurwa Fireman. Icyizere ni ikintu iyo kiguye hasi kimeze nk'amazi ntiwayayora, kiba kigiye. Ariko birashoboka ko hamwe n'Imana, njye nkunda kuvuga Imana kubera yuko hejuru y'imbaraga zose tubona hari Imana. Iya Enetre Supreme. Fireman, reka dusubire inyuma niba unyemereye. Dukora ikiganiro cyigisha urubyiruko. Nta kibazo. Dukora ikiganiro cyereka abantu ko ibihe birahinduka. Ibihe bindi nk'uko bivuze. Hari indirimbo wagiye ukora nyinshi zirimo inyigisho, zirimo amateka, zirimo ibintu bimeze nk'ubuhanuzi. Na Jay Polly rest in peace aribyo bavugaga ngo yaririmbye bimeze nk'ubuhanuzi. Tough Gang nabona ngaho ku kiganza izina ricyanditseho kuva kera ntabwo ryigeze risibama kabisa. Reka dusubire inyuma. Fireman ubundi yitwa nde? Fireman yitwa Uwimana Francis Ivan Ronald. Akaba yaravutse ku itariki 4 z'ukwa mbere mu 1991. Avukira i Kigali mu Rwanda. Aravuka mama we itapfa. Fireman ni umuntu utayigeza ababyeyi, wagiye urerwa mu miryango gutyo. Arakura agira Imana, ariga amashuri abanza, secondaire, kaminuza iranga. Fireman yinjira umuhanda, umuziki arikaraga. Noneho aza gukamirika induru ziravuga. Uyu munsi noneho ni Francis Fireman. Ni Francis Fireman. Yes. Urumva ni ibintu afashe biography ye ayivuga mu masegonda. Fireman yavutse muri 91. Numvaga Fireman ari umusaza. Hari ukuntu umuntu yahuye n'ibibazo gihe kigera abantu bakavuga ufite muri 40. Kumbe Fireman aracyari muto. Fireman aracyari muto. Fireman yageze kuri byinshi. Ni muribuka wenda indirimbo yakoze na Kamishi yitwa Mama Rwanda. Ni indirimbo nziza. Indirimbo yari itangiye gutuma Fireman muri Primus Guma Guma akora ibintu bikomeye, ukabona ko ari umuhanzi uzakora ibintu bidasanzwe. Ariko igihe cyarageze turamubura, nawe yavuze ati ndihiringa ndakarangwa bigera uko bigenda gutya. Fireman uti nkivuka mama yahise apfa. Ni ikibazo gikomeye, kutagira mama ni ikibazo. Ese ugira umuryango, navuga wa muryango mugari, mama papa, ayo mateka yayo mu muryango n'ibyo nshaka ko duhera? Mfite imiryango itandukanye. Imiryango yandeze niyo nita imiryango yanjye. Kuri mama no family, nta muryango. Ariko mfite imiryango yandeze. Umuryango wandeze mvuka niwo muryango wanjye. Ariko nta muntu nzi uvukana na mere, nta muntu nzi uvukana na vie. Ariko ubwo ngubwo abandeze bari inshuti ze. Donc ntabwo uzi bafiteho kwa kuntu muravanga kwa nyogokuru, kwa tante, kwa nyine nyogokuru ndamufite wo muri yo family wakureze. Nizi ko ari nawe mama wanjye kwanza. Ariko nabimenye 94. Ahambwe ati abana tugiye kujya ahantu rero mama wawe yagiye. Navuga come on. Numva 94 zari insazi ari nduru turi kwirukanga n'igipeti ndabyibuka. Ahambwe ati rero ahantu mama wawe yagiye mu ijuru.
ese urumva ari kumbwira ko atari mama tu. Mwabaga hehe icyo gihe? Twari turi guhunga mane, turi kwirukanka. Twabaga Gisenyi. Ari insazi. Ubwo rero ubundi kuva uwo munsi kubera ko hahise hazaho ubuzima bwa struggle bw'insazi, nahise numva ko uwo muntu atari mama wanjye bwabyo, kandi ari nzi karimere mu mutwe byarahindutse. Kandi ndi igipeti no mu buhunzi n'iki haso iki, hari amayimaje atamvamo, ni ibintu ariko umuntu atajya ngo avuge n'iki, ibintu byo mu nkambi murabizi byo mu guhunga. So ariko tuza kugaruka. Uri kumwe n'uwo mama? Turagaruka nawe nyine urumva ntabwo byari byoroshye, no gucumbika tuza mu yindi famiye nyine hano i Kigali, ariko ubwo ni mu bana be. Abana baraturera kabisa, ariko ntabwo byari byoroshye, si yani nyine twari apeti 11, kandi ari babiri bonyine. Urumva twari benshi, urumva njye mfite abavandimwe benshi. Warabajije se wenda umubaza ute mateka ya mama, avuka he, ninde? Nagiye mubaza ariko ntago nagiye nanajyayo, ariko uyu munsi nta bintu bifatika, nta kintu gifatika nyine gihari tu. Numva ni ibintu nakoze so long. Nkifite time nyine umpeti nyiriga muri segonderi, numva njya gushaka n'amaminerivare za komine, kuri komine, ibintu nk'ibyo. Nagiye mbijyamo sana, ariko wishyurwaga na komine icyo gihe wowe? Nishyuriwe na Minaroke, nishyurirwa na Karitasi. Abana bageraho nabo barankatira, ndihiringa ngeraho ndishyura, ariko nagiye kurangiza nishyurira. Senior 6, Senior 5, Senior 6. Wiyishyurira? Hanyuma wize he segonderi? Nize mu Ruhango. Niga kuri APADE. Niga ku ndangaburezi. Ubwo Murango nize muri Troncome, APADE niga mu wa 4, ku ndangaburezi mu wa 5, mu wa 6 niga i Kibungo. Urumva nyine kubera ko akundi kuba utishyuye minerivare ngo irangize, kujya gusubirayo nanone biraba ari ikibazo. Ahubwo ifoke utangira ahandi, byibuze uhajye bushyashya, wakubite minesi igihembwe cya mbere bahita bakwakira vuba, igihembwe cya kabiri, cya gatatu ubwo bikaba biranze, cyangwa se n'icya kabiri byaranzemo kidogo, ubwo aho ngaho naho ni premiere 6 gutyo tu. Urarangizwa na diplome 2009. Wize biki Fireman? Gestion informatique. Hanyuma Fireman utarabonye mama we, utarabonye abavandimwe, kwa ngo navuga ngo grand frère, petit frère, babantu umuntu aba yavuga ngo yakwita umuryango avuka hagati aho ngaho, naho aho hantu twabaye, umumeri nawe yaje kwitaba Imana tukiri n'abapeti. Aribwo njye njya muri segonderi, nibwo haso zahise zitangira, kuko niwe watwishyuriraga aturera. Ubwo nibwo nagombaga gushaka umuntu nyishyurira uko byagenda kose. Ubwo nagiye gushaka kwiringa izo ngizo za Minaroke, izo za Karitasi nyine, bitewe n'amabirote. Nari naragiye kwiga mu seminari, niho nari naratangiye. Watangiriye mu seminari? Ariko biba biranze, mbahise ngaruka muri leta nyine. Nahise njya kuri arondesoma, bahita bampa ikigo cyanjye. Icyo gihe mu seminari twatangiraga mbere. Wize muri seminari icyo gihe? Indera niho watangiye? Ariko nyine biba biranze, mpita njya muri leta nyine tu. Ubwo nagombaga gushaka abantu bagomba kubyishyura. Nibwo nagiye muri za Minaroke izo ngizo, ariko nk'umuntu uba waraciye muri Catholique nanone, Karitasi nayo igenda gutyo, ndakura ndazamuka, ndiga mba ndarangije. Yego. Hanyuma wenda nk'ayo mateka abantu ntabwo bari bayazi, ntabwo bari bazi yuko Fireman nta wundi muvandimwe afite, nta kwa kuntu umuntu agira akabazo yabuze 10,000 cyangwa 50 ahamagara
mama cyangwa umuntu uvukana na mama cyangwa se umuntu uturanye na mama cyangwa se umuntu uturanye no kwa nyogokuru. ariko mfite mushiki wanjye ariko ntabwo aba mu Rwanda. We yanagiye hanze akiri umupeti, mama wanjye ntaravuka njyewe. So rero yumvishe ko mere yabyaye agahita apfa, yaje no kunshaka arambura nyuma ya jenoside. Atekereza ko napfuye, nawe nta family yindi yari afite asubirayo. Ariko twaje kuba en contact. Yataza kuba we ntabwo nari kurangiza ishuri. Mwari muhuje mama? Wenyine. Nuwo nguwo gusa. Ku isi Fireman afite mushiki we bahuje mama gusa. Ku isi. Burya aya mateka ibintu mwaririmbaga byari bifite ahantu bikomoka. Tavuge ngo waje kuyijyamo gute? TG rero naje kuyijyamo ko nakuranye na Daboji. Aho hantu nyine nakubwiye nabaga turi abapeti kuri uwo mumere mbere yuko yitaba Imana, ni Kanombe hariya mu Kajagari. Twarakuranye ba Daboji nyine yari family nayo iri aho ngaho hepfo, baza kudusura natwe tujya kumwe muturanyera mu Kajagari. Turakurana na Daboji kuko njyewe rero nari umuntu uri timide ukuntu, numva nari mvuye muri Kongo, hari n'ukuntu banyishisha ubona ko ntabwo ngiye abantu, ntabwo buri muntu wese yapfaga kunyiteza. Ahubwo Daboji wenyine mu bantu bose muri hood yose, mu bapeti bose, niwe muntu nabonaga Yohana unyiteza wenyine, kandi bitakabaye kuko ubundi urumva ni umupeti ufite mama we na papa we, abagomba kuba atete ubundi kuko nabonaga abandi bameze. Agira na mama umukunda cyane. Noneho rero ariko we ntabwo ariko yari ameze. Abona we arashaka kuza muri twebwe twe kuko urumva nyine, ariko back in the days, ariko nyine uri kubyumva tu. Daboji ukabona we ntabwo ameze nk'abandi bapeti baba batese nyine tu. Nuko Daboji twabaye amashumi turakurana. Daboji Yohana ari n'igihe ari agastori nazibagirwa. Ari igihe nigeze kwiba ibiceri 3 by'atanu. Yohana mu munsi niwo nacitseho kwiba. Sinakubwiye ko ntari niba mu buzima bwanjye n'itabi cyangwa ikibiriti. Musaza ibyo biceri 15 barangubese nenda gupfa nk'umusazi aho mu Kajagari. Nyine aho ngaho twabaga turi abapeti. Ndi umupeti ndavuga ati ni Kabebe wayampaye. Kabebe babagiye kumuzana basanga bamubeshye, yahise anyihakana rwose, aravuga ati arangarama. Ariko uko we bari bazi nyine turi inshuti, ako kantu nyine ntabwo kazamvamo tu. Gusa aravuga ati Yohana ni umuntu wanjye njyewe namuremeye. Barandeka kandi ibyo bintu ntabyo yari yakoze. So rero numva niwe muntu twakuranye, turazamukana mu masegonderi, twava mu masegonderi tugataha mu mavakanse. Ariko we yagiye mbere akaza ambwira ibyo muri segonderi. Umva nanjye ndabishatse, mbese yari umuniga wanjye sana. Agenda ndabura ibintu kuko we yagendaga ntanga ibintu iteka ryose, ntanga ibintu. Kuko ntanga ibintu rero nanjye nagumaga mvuga ati ibyo bintu nanjye ngombe mbibone. Kandi nk'umuntu wakuze nyine afite opportunity y'ibintu byose, numvaga ko ibyo bintu abageraho ari byo bintu birenze. Nanjye navuga ati ibyo bintu ngomba kubigeraho uko byagenda kose. Tujya mu gasobanuye twikaraga we na Bulldog. We Yohana njye hari amasaha ageraga nkataha kuko wa mumere asanze nari mu rugo, induru zavuga. So rero nagombaga gutaha, ariko Daboji wenda agasigara ko we nageraho mu ntaribi. Filime none tugiye muri segonderi, Daboji abarambwe ati noneho nasanze iyo bita karate bya bintu tureba muri filime bibayo. Avuga ati segonderi. Yiga muri Saint Andre? Yigaga Ikirihura. Saint Andre yiyemo muri superieur. Muri superieur. Avuga ati iya segonderi nzayigeramo gute koko. Ariko karate mwarebaga kwa Yanga mushaka biroti yanjye yabaga iri clean, urumva ntago wajya hari ahantu ntago wagendera biroti yawe itari clean. Yohana ariko ndavuga ati ni umwaka umwe tu, yari nk'imyaka 2 ngira ngo. Ndayikukuza 6 Yohana mba nanjye ngiye muri segonderi. Nanjye mba ngiye muri karate. Ubwo Daboji yatahaga nyereka udure Yohana iyi ngiyi bayita ceinture jaune. None nsigaye mbibona muri filime bya bintu Daboji anyereka nkabona naho arabyambaye.
nanjye narazikoreye narazihirinze uzamubaze ndazihiringa zose sentire uzibikaho ndazihiringa zose ndazifite hariya ndacyanazifite no mu rugo urumva niga ni umuntu twakuranye ariko noneho ibintu bya karate igihe twabiviriyemo umunsi Double G yavuye ikiruhura muri Tronkome aje Nyamirambo muri Saint Andre noneho muri gangster muri hip hop urumva aje Kigali twari abapeti twikuriye Kanombe nta bintu by'imihanda nta bintu by'umujyi cyane kuri discipline muri les catholiques convaincus ewan tora abahereza original na Bulldog yabaye umuhereza twese na Fireman yabaye umuhereza Double G noneho yewe yari n'umupadiri ahubwo ngira ngo nicya kirati ni cyinshi cyane ubundi iriya Kanombe iriya Kanombe nous sommes convaincus vraiment et convaincants noneho Double G ageze Nyamirambo rero sasa ubwo nanjye nigaga mu Ruhanga ndavuga ati sha ewane naratahaga nkabona ewana kuko kwa kundi mutambere enda muri chômage bo bakiga i Kigali nkabona kakiza abapeti b'Kigali zitandukanye n'izacu muri interina kure cyane zo mu cyaro amashati yacu nta nahuriye noneho twebwe twambaraga urana kuntu umuntu gunga bambara ariko amashati yacu twebwe hariya mu cyaro yabaga pfukagurika bya hatari naro iyo pasi y'abana bo mu rugunga bavuga ati cyo kozesha abana b'Kigali biga neza kabisa Double G noneho nawe mubonye muri forme yo muri Saint Andre ku mukunjo w'insazi agenda ku ishuri mu modoka ndavuga sha mwana utubone bwo buzima ngomba kwiga i Kigali ngomba kwiga i Kigali at any cost musaza Tronkome narayikubese nanga kujya ku Gikongoro ndavuga ati ndajya kuri apad ariko bari bananjanye no muri agronomy man muri agronomy Gikongoro ariko ubu ngubu wansubiza inyuma nahita njyayo niruka ntago nari ntago nakabaye naragiye ubundi ni umwanzuro mubi nafashe mu buzima bwanjye uwo munsi ubuza muri apad uje muri apad mbangiye muri apad pade mbana yenje nanjye kuri ya uniform kuri ya pass nanjye ubwo none urumva turi i Kigali ibintu byo kuririmba twabitangiye mbere twiga no mu ma interna tujya ku ishuri twukora indirimbo bita Francesca 2-5 muri TFP reba none ndi muri interna nko kuri refe bana bari gucuranga indirimbo yanjye aho ngaho muri cassette ntabwo ibyo bintu babyumva niga mu wa gatatu urabona yo ni mu wa gatatu buri kiyongozi wumva isi ari wifata mu kiganza wenyine rukumbi urumva no kugera i Kigali no kutangira iyo life yo kwiga n'abapeti b'i Kigali bo mu Ngagari ndewe ngomba kwihiringa ngomba gutigita byatari kugira ngo n'amatike aboneke nazaga ku ishuri mu modoka ariko ntago nataga mu modoka tangiye nyine kuri apad urumva ufite nka opportunité y'umuntu bazajya bagutwara n'iki ariko gutaha ni rege ariko Kicukiro ni Kanombe ntago byari ibintu bya hatari ku muntu w'umutigisi nkanze ngomba kurya rege ewana ariko umwaka wagiye kurangira mbona wapi ndavuga mwana ibintu by'i Kigali ntago nabishobora kabisa none nari nsigenza no ku ishuri n'amaguru bitameze neza bitameze neza nesubirara muri internet ndavuga ati nabonye internet yo mpageze ngewe byibuze mba nyoboye ariko Kigali yo ninsazi nahise nigira mu ndanga nigira mu ndanga ndiga fresh n'iki nkazana muri vacances ariko ubwo ngubwo nk'umupeti wo n'ubundi wari warize Kigali nta kintu wari kumbeshya ko byose nari mbizi ahubwo tugumya twikoresha ibintu by'imiziki ariko mu studio bwa fo muri vacances kwa kundi Double G we yari yararangije icyo gihe je niga mu wa gatanu Dogi nagiye kusubira ku ishuri nko mu gihembwe cya kabiri arambwira ati man hari studio gutya na gutya rikiriki n'iki ewana ONB abakubese umunsi w'imperuka twazandikaga turi kumwe yari afite ingoma nyinshi njye nari nzize ewana yarambwira ati umunsi w'imperuka na recordinze n'iki ewana Double G rero numvaga ari we muraperi wa mbere ku isi kabisa nta wundi muntu wari nakumva uko niwe mwabaga muri kumwe ewana arayikubete umunsi w'imperuka nahise nyijyana hehe ku ishuri nayo nyifite kuri cassette ariko ntago abapeti bari babizi ibyo ngibyo n'ibiki ariko nagarutse i Kigali muri vacances usanga yarafashe umunsi w'imperuka warwaye umunsi w'imperuka mu gihugu yewe data we noneho nkabona niga
ntabwo akiri umuniga wanjye yararenze rimwe noneho twajyanye muri stade bari baramujyana njye ndasigara ndavuga Daboja aransize noneho ndagapfa nkabona ibintu byarahindutse OG kandi nkaba nzi ko njyewe nta kintu niga yakora nanjye ngo kinanire ugiye muri karate umusangamo sentire nawe uzibika no life numvaga nta njyewe ndi umuntu uri competitive iyo mbona umuntu akoze ikintu akibona sha nanjye icyo kintu mba ngomba kugikora kereka harimo amagini cyangwa se ikindi kintu kidasanzwe cya Daboja naramurebye mbona hita ahagaze ndavuga sha mwana nanjye ndandika ariko icyo gihe njye nararirimbaga nanjye ndandika ibi bintu nzabikora kuko nabonaga nk'iyo twabaga turi nko mu bajama mu maniga n'iki akundi hudu ewana yarakubitaga abaniga bagasara nanjye ariko nakubita nkabona abaniga nanjye barasaze n'iki nkabona iyi nakora recording izawe na recording nkabona ibintu nakora nanjye ndabikora ariko nageze i Kigali mbona niga turatandukanye sha musaza nabonye ibyo bintu ntabishobora ko na indi school noneho byari byarabaye bya danje sigari n'umustar yaramenye noneho narahuye n'aba Jay Polly n'aba Green n'aba Pifla noneho bose twarahuye ubundi yarambwiye ati ndashaka kwereka abapeti bakubita ibintu birenze ambwira Green na Jay ndambwiye amana ababire ntago ngiye bamabya ntago bandusha kuko ushobora kuri uwa mbere ariko nanjye ndo wa kabiri umusaza yarabanyumvishije abakowe numva bararenze kabisa je bari ababire ndabemera kabisa Green na Jay Polly bararenze abatavu gang bararenze musaza aha kaba hari uwaje none ubita Pifla we none ngo yaravuye hanze yaravuye Burayi aza gukubitira ntuzanyinishe none nabara joininze nabagamba arimo nka gutya ndeba kavuga amana yagasana ababire barimo kweli Pifla yarafite n'amafaranga nkabona ibyo bintu birarenze man asubira sukuru tu ariko nkabona ibyo bintu birarenze ntago nabishobora kuko babaga bameze neza urumva bafite indirimbo ziri kubikora njye nta ndirimbo nabaga mfite noneho ikindi byari bigoye no kugira ngo nemeze producer kuko bo babaga ku ma studio urumva bo babaga bafite time yo kwihiringa ko ntago bigaga bo kwirirwa muri izo ngizo njyewe nazaga muri vacances kandi muri vacances habaga ari amashow gusa sinzi ngo Black and White twabaga turi kumwe muri izo game gusa sinzi ngo hehe tukaba turi kumwe gakeya cyane studio wapi so rero ibyo bintu ewana nkabona biraremereye nkabona bo n'abastar cyane kandi njyewe ntago ndi kubona amahirwe yo kujya stu ndavuga reka nanjye ariko manze ndagize 2009 nyirangiza nyiva mu ngando ewana nari naragigiye rikiriki naramugigiye byata yarambwiye ati wowe birangiza ubundi zo mwereke 2009 nyiva mu ngando Junior niwe wankubise indirimbo bita Nyitatafu mwami mimi iyo ngiyo Nyitatafu nyikubita abaniga banje bose none barankundaga byatari abatavugenge reka ngubwire mwana abatavugenge bararenze nababire barenze byatari umva njye none nabazi njye nte nanamenyekana baranduta bose ariko bakampa esprit mbese no kugira ngo banyereke ko turi kumwe tu kandi ntago byakabaye man bakabaye baranjugunye tu ariko bakampa esprit bwuze none nkubise Nyitatafu baravuze ati man nuko icyo gihe nta bintu byo gupostinga byabagaho yabiza kuba biriho bari gutwika imbuga zose bari gutwika koko none Fire ko winjiye muri uyu muziki by'umwihariko muri Tuff Gang ari n'abantu bakumenyeyemo bwa mbere natwe twese uririmbana agahinda uririmbana umujinya uririmba ubuzima bw'imfubyi uririmba ubuzima bw'abana bo ku muhanda hari na bamwe bari kure yanyu batekerezaga ko ubwo buzima ari bwo mubamo mu by'ukuri nubwo hari abatarabubagamo kubera iki njyewe rero uko nabikubwiye ukuntu nakuze nagiye mba mu mafamiye atandukanye family ya mbere ya kabiri ya gatatu ni ukuvuga ngo mu bapeti twagiye dukurana uyu munsi hari abo byanze kabisa hahandi nakubwiye twabanje turi 11
hari nka bangahe babiri batatu bavuyemo bajya imihanda uyu munsi barahari ariko ni ba grand frère nta kundi harimo ab'abakobwa byanze ariko byibuze umukobwa we yagira gutya akanashaka umugabo niyo birangira ashatse n'ubundi hari abantu batandukanye ibyo ngibyo rero sasa hari n'igihe nanjye nageze cyo kubibamo kuko hari igihe nageze cyo kwikoca umumere agipfa wundi wakureraga yaratureraga si njye nyine akitaba Imana byabaye so biba ngombwa ko batubwira ati rero akandi wabo uko iyi mvumo igomba kwishyurira abana ba nyiri ubutaka lazima nahise ntekereza kujya kuba mukomvayeri mbese ishuri ryahise ritangira kumvamo mbese nagiye ngira amahirwe menshi mu buzima yo kubirenga ibyo bintu ko nagiye ngarukira ku mwamba wo kubijyamo noneho aho nkuriye noneho ndi nko muri superieri nigenga noneho naribi numva niga nishyura irangira gute ndeba nk'umupeti nkareba ukuntu nari kuba meze ewana nkumva mbaye touched byatari kandi nkaba nzi ko wenda bishoboka ko next year wenda bitazakunda nkaba ngomba kuba ndi gupanga ikintu nzakora nkabona uwo mwaka urangiye nkabona n'undi nkabona ndabirangije navuze ati Imana ishimwe so rero urumva ko ubwabyo hari agahinda byakubitse hari ikintu byambitsemo amaruferina nabaye no muri ruferina hehe faya mu Ruhengeri turabiseka kandi bibabaye urumva no muri ruferina urumva nyiva muri Kongo niho nabanje muri ruferina ntaje twaraburanye n'amanyene twaje mu bapeti tuza mu ruferina nyine abapeti babaga bafite byapa ufite icyapa kugira ngo nibura abantu bakuzi nyine bazaga icyapa ukagifata kiriho amazina yawe kiriho iwanyu ariko hari abapeti benshi tutari tuzi iwacu bitewe n'ukuntu twagiye tutahazi kandi twavuye muri Kongo turi bakuru nagiye muri Kongo muri 1994 mfite imyaka 4 yego mvayo muri 1997 maze imyaka 3 ngiye naje ntazi kuvuga ikinyarwanda ndumva naramenye mvuga nk'igiswahili tu ariko urumva ntago nari nzi ngo ni hehe gusa nari nzi ko hari ahantu bita ku kibuga cy'indege Kanombe kuko mukecuru yajyaga avuga cyane ikibuga cy'indege Kanombe ubanza kuba muri Ruferina mu Ruhengeri so rero urumva ibyo bintu sama affective vraiment ntago byari kuzamvamo noneho bikubitana nuko nahuye n'umuniga nawe ugira esprit itari ya kidage itari ya fake numva nawe afite umujinya cyane kandi mbona afite isi n'ijuru nkibaza se bulldog umugabo ikafite isi n'ijuru uyu muhara ukura he kweli ariko nyine uriya muhari nuwo kwihangana kuko abandi bapetsi turi kumwe ngaho muri your life byarabananiye kuko unanize ikise ngo baragukubita inkoni hari umwana utarakubiswe ahubwo iyo umuntu agenda gukubita atari umubyeyi wawe ugira ngo wenda ngo arakurenganya cyangwa arakwanga njyewe nanjye njya nibuka ukuntu nejyaga nifatisha icyuma ngo ngiye kwiyahura ugati ariko nari igipeti mugiye kwirangiza nta muntu ndeba ariko nta muntu ubizi ibyo ngibyo nyine mwakabanga mba nimeneye nta muntu wari ubizi kabisa ariko nkahita mbona ko nka fisi nibyo byamunaniye ajya imihanda mwareranwe babaye mayibobo ariko n'abagabo ngubu n'abagabo ariko amashene nibo bantu numvishe bwa mbere barya amashene twakoze kumva ngo barya amashene ariko hari n'abapfuye abandi bapeti bapfuye agiye bampfira mu ntoki kweri hari nka petit frère ba Steven uzabyumva mu ndirimbo bita ubuto bwanjye so ntabwo icyo kintu rero cyari kuzamvamo nyine tu kuba ndi umupeti wabayeho gutyo nkabona noneho ndabirokotse simbaye nk'ukuntu nagombaga kuzaba ameze uravuga uterekana ibiririmbe tu hari abantu babirimo kuko njyewe ndi n'umupeti aho hantu twari turi mukecuru hari igihe najyaga mbona aho hantu n'ubundi atari iwacu hari igihe bazatwirukana aho mwari mwarahungiye avuga ariko niba batwirukana ubu bizagenda gute
kandi nkabona amaze kuba umupeti w'umuhungu, nkabona ni igihe ugomba gupevera umukecuru, ariko herezo make nyine bitabaye, ariko ntabwo nyine nakuze meze neza mvuga ati nta wasi, ngomba kuryama, ngomba kumera neza, reka da. Uwo mujinya ukawuririmba? Ntabwo ari umujinya njye naririmbye, ko twawumvagamo njyewe byari nk'agahinda kwa, ariko agahinda karema icyizere. Uzumva indirimbo zanjye uko indirimbo zanjye zose zimeze, indirimbo zikwereka ko no matter what happen, ibyo waba urimo byose, burya nawe hari ikintu cyiza Imana igufitiye tu. Bareke bamere neza, nta wasi. Nabi hari ikintu kibi kigomba kubabaho, natwe tumere gutya tu. Hari ikintu cyiza, hari ikintu cyiza kigomba kutubaho, uko byagenda kose. Mu buzima habamo ibyiza, habamo n'ibibi. Umuntu wese ufite ubuzima, ibyo bintu agomba kubicamo, agomba guca mu byiza, agomba guca no mu bibi. Kuva rero twese dufite ubuzima, tugomba kubinyuramo. Bariya abantu tubona bameze neza kuriya, birashoboka ko bashobora kuba ari bo bamerewe nabi buriya cyane. Uko aho nakuriye noneho nakora n'amanalize, nsoma n'ibitabo n'iki, n'amadokimenteri, ndeba ibintu nk'iyo ndeba, hari ibintu ndeba njye nkibaza ngo yenda hari abo bigira akamaro, ariko njye ntabyo kamariye kabisa. Urumva ndeba nk'aya madokimenteri, ndeba abantu baza kwifotoresha, abantu bifotoresha abapeti sawa b'imfubyi. Hari n'abo batari imfubyi bakabita imfubyi, bajya ahantu muri hudu ugafotora, ugasanga bagenda bafotora abana b'abakene. Ndeba ibyo byose ndavuga nti ibi bintu, nk'iyo mbonye umupeti nk'uriya wo ku muhanda wa nyawe OG, atari bano bajya gufotora mu byaro wenda nko mu gasantere kubera yuko batameshe, ukahita ubita imfubyi, ugahita ubapostinga ahantu ku gipankarite cya fresh cyangwa mu gitabo cy'insazi cyangwa muri dokimenteri yawe, cyangwa muri ONG yawe. Mu ONG mba naciyemo ni menshi cyane papa. Ariko iyo urebye umwana wo ku muhanda wa nyawe OG, nubwo aba afite icupa rya kore gutya, akubwira ati mbayeho nabi, mba ndi kuguruka, abantu bitanguruka n'iki, ariko hari igihe umubona peti batari kumukamera, uzamuce wenda hari nk'igihe ubona ari kiki bya hatari yagoswe, kubera n'imini ukuntu aba yikubise, ariko hari igihe uzamunyuraho ari guseka yashkonze yatembagaye bya hatari, ari mu bihe byiza. Noneho unyure no kuri arete cyangwa se uri nko ku kamoto muri feruje, urebe nko muri benzinga gari, urebe umuhari ifite uvuga ati uyu nguyu noneho so rero buriya mu buzima, buri buzima bwose Imana ishishamo umuntu, iba ikugenera ukuntu ugomba kwishima n'ukuntu ugomba kubabara, ibikugena n'ukuntu umunsi wawe ugomba kugenda n'ukuntu ugomba kurangira. Gusa mu buzima buriya ni twebwe duhitamo ikidukwiriye, buriya inzira wowe wihitiyemo niyo iguhereza ibyo feedback nyine. Iyo uri umupeti nyine kubera nta mahitamo ujya mu byo ubonye, ariko iyo umaze kugira ubwenge ni wowe uhitamo. Hanyuma rero Fireman winjiye muri TAF, barakumenye, wakoze umuziki, ukora amakorabo, ukora ibitaramo bikomeye, Primus Guma Guma ukora akazi gakomeye cyane, wararirimbye urakundwa, mu by'ukuri ubigeraho. Hanyuma ngahita nibaza ni ryari Fireman noneho yageze akavuga ati wa muziki twatangenge na Bulldog twandikira mu kajagari ka Kanombe, ubu nibwo ntangiye gusarura, ibintu biraryoshye, kumva yuko umuziki ugiye kuba kariya. Ari nayo mpamvu nyuma y'ibibazo wanyuzemo, ari nabyo tugiye kwinjiramo, wongeye ukagaruka kuvuga uti ngiye kwandika, mfite indirimbo, mfite album. Ni ryari byageze ukumva yuko umuziki ukuryoheye? Ni ukuvuga ngo 2010 ubundi sinakubwiye ko nakoze iyo bita nyita TAF, habaye East African Party ya Danger, iribuka ko yabayemo na skandali, sinzi ngo bakobora n'iki n'iki. Ewana kuri stage hari rimwe kuri TAF Gang hari indirimbo ebyiri ku munsi w'imperuka, irimo abaniga bose ko ari 4 n'amashene n'ibiki byose mwiziritse. Nanyita TAF yanjye nayikubise kuri iyo stage ngana gutyo, nahise mvuga ati cyo koze kweri. Urumva abaniga kweri kwanza nk'ingufu baba baranteye, avuga ati nidukubita indirimbo ebyiri hano
niga ntabwo ari buririmba ahubwo reka twe dukubita imwe twese turimo na niga nawe akubitiye wenyine ahubwo kandi njyewe ndi uwuhe aho ngaho niho abantu bose bahise bumva indirimbo yitwa Ngetatafu nta muntu wari uyizi so rero icyo gihe narapushinze noneho umva nari mpari nkorazanye inkoni zamba indirimbo zitandukanye z'abana bato abantu bagenda bazikunda ariko still nyine kuri ya philosophy ndavuga ati ibi bintu rero ngomba kubibyaza umusaruro ndabikora 2012 gutyo mu bisiyo bita Mama Rwanda ewana none mbona igihugu kiranyeganyeza ndavuga nuko bimeze ibi bintu ntago binsaba gukora iyo bwabaga ni impano ndimo no kwicara gusa nkandika nkahana gahunda n'umukoboyi nkaza kuhagera nkabirikodinga icyo gihe none cyari kizavamo twarakubitaga umuniga akantu kaboneka nyine wava muri show ukaba ari bumukorera atari nk'ubu ngubu ugenda ujyanye amafaranga ubu byarahindutse nta mikino ewana ubwo icyo byasabaga wowe nuko uri tayari tu nari ndi tayari ewana umuntu atangiye no kugenda ku bumoto noneho nta wasi ewana noneho basigaye baza kugufata mu modoka nahise mbona ko nta mikino ihari ibyo bintu tugomba kubikora twabishyizeho umutima papa urabikora ndabikora ariko ibyo bintu nabifashijwemo na Jay Polly nabifashijwemo na Jay ntago yabimfashije gutya ngo abimfashe ahubwo namwigiyeho ewana ko twari turi kumwe hari igihe twamaranye kinini mwigiraho ibintu byinshi namwigiyeho system nari nzi kuririmba gusa ariko ntazi system ko kuririmba ni kimwe ntago biba bihagije hari system kandi iyo system narigiyemo ndayifata kweri you remember the time brother ndabyibuka narayifashe noneho ndakubita noneho ngiye kubona mbona ngiye muri Guma Guma mbona nangiye gufata miliyoni ku kwezi ku myaka 21 mu 2013 naravuze ati ku myaka 30 nimba bimeze gutya ku myaka 30 ngomba kuba mfite inzu eshatu Kigali imodoka 8 mu Kavumo uribuka hari ikiganiro cyajyaga gica kuri MTV ni BT cyitwa mu My Crib cya exhibit nyine exhibit ninde berekana imvumo z'abasani n'iki amakeba paritse bya Lirwanye ukabona aparitse imodoka ngakuriya ukavuga uti uyu ni ngiye nyuma y'imyaka ingahe ndiye ku imyaka 9 man ibyo bintu narabikoze mu myaka 2 yonyine yakurikiye 2-3 ewana nahise mpura n'ikintu kirenze ibintu byose amateka yanjye yigeze naciye mu bintu byinshi byose ndabikwepa ariko hari ikintu nahuye nacyo kirenze papa ni kihe fire ni ukuvuga ngo 2013 nasinye kontra muri Bralirwa yari irenze mbona ndi gufata miliyoni ku kwezi 2014 nasinye kontra muri UNICEF mu gikombe cy'isi ya danje yari kuzenguruka ahantu 30 berekana imipira narazengurutse igihugu cyose nari ndi kumwe na Comedy Night nta muntu wari wayimenya bari bakiza 2015 nasinye kontra ya Coca-Cola na Micho the Best kandi nyifite imizigo nayizenguruka ahantu hose nayizenguruka na rimwe nigeze mbaho ngewe nasinya kontra ariko 2016 ku itariki ya mbere kwanza 2015 nko mu kwa 12 ko ku itariki ya mbere twari twarafashwe tayari ewana musaza 2016 ubwo ngewe mbara ko ubundi kari ku itariki ya mbere umunsi ubuzima bwanjye bwose bwahise burangira uko narindi Kampala nari nagiyeyo muri show none nsigaye nanacomoka nsigaye njya gukora show hanze y'igihugu musaza 2016 mu kwa mbere itariki ya mbere uri muri Kampala narindi Kampala ni nabwo ubuzima bwawe bwahindutse ewana kabisa nanyweye ikintu umva mbere twinyweraga ntago twabica kure ngo tubige ariko umusaza
nanywaga inzoga nanywaga itabi wana bikankubita kabisa pfa nkasamba ariko mu gitondo nkaba ndi tayari akazi kagakorwa ariko musa nageze Kampala nsanga twebwe turi abana nari ngiye nk'inshuro nk'iya gatatu aya matabi y'urumogi gihe warimo ngo turajya Kampala oya imogi zo twari twarazetse kuko imogi twazinywaga muri segonderi ari marigara tumaze kumenyekana imogi ntago twari tukibona umwanya wo kuzinywa kuko imogi buriya bisaba kwihisha kwihisha rero byasabaga gutigita mu mashyamba n'iki kera numva turi abapeti ahubwo tumaze kumenyekana twanywaga inzoga nyinshi tunywa n'itabi umva niho havagamo imirwano umvaga ngo tavuge ngo iraserera n'iki twabaga twasinze kweri twanywaga inzoga ariko nta kintu zatugeze kandi twakoraga akazi uko inzoga ziranyobwa inzoga zanaduhaye n'amafaranga inzoga mwamamaje inzoga zaratwakiye kabisa ko iyo zitaba inzoga ahubwo ntabwo twari kumenyekana urumva mu kwa mbere tariki ya mbere 2016 nari ndi Kampala ndi kumwe n'abakoboyi bita barabadaba ndi kumwe n'umukoboyi bita Darasa ndi kumwe n'umukoboyi icyo gihe ariko ntabwo bari Darasa ntabwo ari yagakubita byataye ariko ahubwo nko mu kwa gatandatu wenda nibwo naje kumva indirimbo ya Danje ariko wasanga ari njyewe utaruyizi yari ihari wenda kuko yari hariyo kandi nabonaga ari umusani wa Danje kandi njyewe nari nciriritse n'umugeni nari navuye no mu Rwanda icyo gihe byagenze gute Faya musaza nabonye turi abana twe mu bikoresho tuzi ko twaririmbaga ngo turi kubita ngo tubarenze ngo turi mu bikoresho byahe ko nabonye turi abana byabaga ari ukubiririmba gusa twabivugaga tutanabikora man kubera ko nyine tubona ko abantu ari byo bakunze tukabivuga mukabivuga ariko Kampala nasanze abakoboyi bikubita ahantu twari turi muri vestiaire icyo gihe mwari mugiye kujya mu gitaramo bikubitaga ibiki njyewe nagiye donc kugira ngo bwa rubyiruko rudukurikiye by'umwihariko Famani niyo mpamvu twanamutumiye nayo mpamvu afite umurongo mushya w'ubuzima bwe yagize icyiciro kibi nacyo dutangiye cy'ubuzima bwe cyangije ubuzima bwe cy'ibiyobyabwenge haba kubinywa no kubicuruza ibinduru ibintambara ikomeye mu buzima bwawe birarangiye byaje gute ibintu byose nacitse icyo ngicyo cyo kiramfata nicyo kintu namye nsenga Imana mbaza Imana kweri ibintu byose wandengeje kweri iki kintu wakinshishijemo njyewe twari turi muri vestiaire umva tuntu twavuye kuri hotel njyewe ahantu nararaga nari ubwo numva nari mfite abapeti connection yaho habwe numva nta kintu cyaho nzi ntaki nuko batuma nyine bose banzanira ubona rero n'abatumye ubuntu bw'ubumogi buntu kugira ngo ugende wuzuye nk'abandi wana tuba tugezeyo ari mbufite mu gakarito k'ifege Kampala niko bo bumeze ubu gwa burorinze wana muri vestiaire nkabona ni njyewe uri gukiraho imogi njyenyine no musigara amaye nkabona ababire bari kwizirika imigozi nkabona ababire bari kumanura boro nazi nkabona abandi bari gushyira kuri phone tagaswe ndavuga what the fuck noneho njyewe najya kumwe mu ngi wana nkabona njyewe ndi kujya hirya wana mbese kabona urabangamye n'ibintu ndabangamye kweri ndavuga wapi umva n'umwoto mwinshi n'umwoto mbona ibyo bintu nanjye ntago ndi bubigume mu biri gutuma kwanza ntabona connection y'abasani barenze uri kwibona kandi ngomba kuhakura collabo ya Danje maze kujya iyo inshuro 3 nta kintu kimwe nkora wagiye ushaka collabo oya muri show tu ariko muri show buriya niho hurira n'abasani vuga ati none kuri inshuro dore ndi kubona Rabadaba turi kumwe nimukubita profile yanjye arahita confirma kuko icyo gihe none wari haraje na YouTube iki 2016 urumva ni na 15 nejo bundi ewana ubwo nanjye mbagezemo urabegere kuki niki numva nta wasi kuri English wati turaciringa ewana baba bifite ku bwinshi nigga you taste that shit come on man I taste that shit what the fuck is that come on zana hano man ninde waguhaye ni igipeti ntago nzi ukuntu ntago nkibuka ukuntu cyitwa ariko ni igipampe cy'abarabadaba ewana kiba kirankubese boro
bakima akaboro ndakareba simenya kariko ndatamira nanjye nta wasi kari akantu ko kurya oya nta kaboro nyine kaba kazinze kagafayiro bakita fayiro nyine njye bwo ndi kukubwira ukuntu nabibonaga ndareba ku kantu kameze nk'agaheha ndagatamira naratekerezaga muri njyewe inzoga nanyweye irikeri nanyweye boni 7 nanyweye aka kantu nikaziruta kagenda kibereho arankubita none nabonaga ari n'akantu gatoya bya hatari nakibuka n'ikimogi nabaga nananywa kingana nka gutya nkabona akantu kangana gutya nkavuga aka kantu se nagaki ndakamanura nabona ntigashira akagumya kamanurira niwe wari kumanurira bakamanura gute nibyo bamanura iki kuko hano harimo abakristo badukurikira harimo abantu batazi ibyo ari byo baragatwika gutya batwika munsi gutya kakagenda kamanuka batwika bagenda bagatwika bagatwika none akabitwika nanjye nkagakurikirana nkabona nigashira nkabona ka kantu nitaga gatoya ariko nko mu minota 5 none kira ni igikoresho cyo gita kigufata ntago ari nk'ibindi nzoga ngo nywa kazageze ukarinde mpaka nimugoroba utarajya haye iminota 3 ubwo icyo cyari iki niyo bita heroine kubera ko cocaine yo nari narayitestinze numva ntago irenze kubera n'umwoto nabaga nanyweye kumva ibintu byose ubitestinga uko wasinze niyo mpamvu iyo bavuze ikiyobyabwenge nyine ubundi byose ubwo bwagiye byose biba bigomba guhagarara musa noneho iyo boro yo nko mu minota 2 ebana nkiri kumanura gutyo kwanza nahise numva amashanyarazi numva boro iramfashe kwe numva inzoga zose zinshizemo ndavuga ibi niki ndamusubiza niga turagumya turaciringa ariko ubwo ndi kubitekerezaho ndi kuvuga ibi bintu nkwe noneho nibiki koko ibi bintu nkwe nibiki kuko jewe n'umuntu none ukora attention niki avuga subona hagurukara ndahaguruka numva ndahagurutse ndicara numva ndicaye wakujya kumva birakora numva nta wasi uguma amaguru numva bya bintu nibiyobyabwenge ndavuga ati ato embaruko nta birenze nzi ko kingomye kuko numvishije mu mutwe hari nakantu ndavuga ati ibi bintu ntago ari gusa reka mbanze numve nimba ndi tayari magurutse numva nari bindicara ndongera ndabwira ngo bitamaniga turaciringa none ubwo icyo gihe natahanye nabo sinagiye na hehe sinagiye no kuri hoteli natahanye nabo mu kavu muri crib yabo iyo crib muri after party yari after party tu none banankunze byatari urumva ni kuba kubitira amavesi ya nazi urumva ewana none bareba birebo bararapa nyine bazi English ariko ntago bazi indirimbo z'abanyamerika nyine ntago bazikunda sinzi impamvu ariko nabakubitiraga amavesi y'abanazi ndi kubitira amavesi y'abayezi muri English urumva babanashona ewana bampofotse byatari mwa muratahanye turi kubita ewana ubwo ranye nabimenyereye mukomeza marabinywa nabo barinywaga badakura nyine urumva ukuntu iya bolo bimeze ziba zihari tu babaga bazifite ukabona ni nkuko wabona nk'ikarito y'itabi aho ngaho uyishatse ayifata yinywa utayishaka yihorera zashira bagahita bazana izindi niyo bolo niko yari imeze murataha noneho bari bafite uruboro rw'urupapuro nyine nkuko wafata urabona mu ikayi ugakoramo umurambararo icyo gipapuro cyangwa nka duplicata kiriho nyine icyo kiboro kimeze nka mastike heroine biba bimeze kimeze nk'ikimastike cyashwanyutse cyakenda kuba nk'ifukunda ku buryo uri gukuramo akantu ukumva umva nyine kameze nk'akabuye ibyo bifuka byihorera urumva boko baba baranarenzwe byatari ko naje kumenya agaciro k'ibyo bintu mbirimo noneho neza murararanye najya nibuka ukuntu abaginga babaga bari kubitasha navuga ati turana turikaraga n'iki ewana abakoboyi bankubitaho nanjye kwanza ndanatahana nahise nanizira i Kigali show twayirangije turataha nzi Kigali n'umufungo wanjye nzana n'akaboro urabitahana gatoya kabisa kangana nka gutese kangana nka mikoro
nk'aka kamikoro nk'utwo tumikoro tubiri umva abaniga babaga bari babirimo wowe urakambukanye bakagwaye kubona kuntu kabisa nyine narambwiye se ntabwo ujyana kuri borose ahubwo ngwitaho ntari ahita mupakirira tu kumbe sinzi n'ukuntu ako kantu kagura uguza kangana gutyo amafaranga kagura gutyo nk'iyo mikoro ntabwo ngako nyine wambaye ku mikoro wambaye kagura 30,000 uzi ngo wakanywa igihe kingana gute umunsi umwe kandi uroburije yo kukanywa buri munsi udasibye umunsi n'umwe ubura gataha bandagatahanye simaze nk'iminsi nk'itatu 4 mw'ibyo biboro mbana nabitahanye ngeze mu rugo nahageze ndaniwe byatari sinari mbyitayeho sinari mfite za boro babinyweraho urumva mbere byo mwitibande ariko nkaba nzi ko iyo tugiye nko mu bari nyine bijya biza muri takeaway ni bintu bita ntuze papier aluminium papier aluminium bapfunyikamo ibiryo kugira ngo bidakonje noneho sinari mbifite nka ndabyihorera nyine biba biri aho ngaho iminsi 3 ntago nari nagafashwe neza musaza ubwo urumva nanjye nk'umuniga nagombaga kujya NY Nyamirambo mu Kigudu ubwo ako watahanye wari wakanyweye oya henye gafite kandi nta kintu mfite cyo kukanyweraho ahubwo nagombaga kujya NY mu Kigudu kubiyereka cyarya muri abanyabikoresho nabwe ntago muzahano mvuye abantu bari kubeta bari shootinga pisto z'ibikinisho cyo koze nge kintu nabye muri izo game zose bari kubinywamo hari abari bari kubyitara mu nshinge hari no bari kumanura gutyo kuri fayiro hari n'abari bari kuvanga muri ganja njyewe mbona widi buryo nyine nanyweye ebwana ninywa ibivanze muri ganja ari ubwa mbere sinanayizi irankocora ndavuga reka nkwe yonyine piwa niyo mpamvu negere wa mukoboyi wari ufite kakaboro kagaheha akaba ari wuma ari ugusinikira barabadaba bo bari kuzinywa muri ganja izindi bakazitera ni handi umuntu abo wamugana bari mu isi y'abamarayika umva uri muri dernière dimension ko nta mubare igira dernière yanyuma muri dimension yanyuma uba winaze mu Kigudu mu Kigudu rero nagezeyo nsanga ntago babikunda ariko barabizi nsanga barabizi ariko nsanga ntago babikunda umva ngiye bese nkabona bari kunkatira urumva ariko hakaba ari abapeti nyine mbona barimo neza bari kumwe ati mva twibete reka tumwereka ahantu twigira n'iki nko mu Kigudu binyweraga amaganje menshi cyane n'ibinini n'ikinira muno n'amayoga ariko ibyo nkabona ntago babikunda atone komezanyiza n'abaniga none ibyo biboro sinari nzi ko ari byo bita mugo njyewe nari nzi ngo ni heroine nazanye boro ya Dutch kumbi Nyamirambo barabiza abantu bose babisaziyemo man njyewe maze imyaka yose ibyo bintu ntabizi kari ubundi ikintu cyanjyanye Nyamirambo rwose iyo najye Nyamirambo ntago ibi bintu ari kuba byarakomeje gutya abakoboyi baranjyanye noneho turi kubise bazanye na fayiro turi kubita birarangira ko nari mfite turakamara numvaga nta birenze mu rugwari ari kandi ndetahira ndakomeza nka gutyo nejo nanone ndakikubita ariko ubwo nari natangiye kuryoherwa na kiki ni iki kiki nyine ni nka swing urumva nk'umuntu wamenyereye kunywa kubori hayi niki urumva kandi inzoga bisaba umwanya muremure n'amacupa menshi na click y'abakoboyi n'amafaranga menshi urumva noneho sigaye ewana mbyuka mu rugo ahita nkikubita akantu ukajya hayo ukazirwa numva ngiye keke za danje ewana nkaza kwikangukira nka saa sita mbona igiporezo gihiye ato avuga ati ubundi aya mayoga ubundi nayiki ewana nimugoroba nkamera fresh nkitera amazi nkajya imihanda nkikaraga ariko nkataha numva nta mahoro mfite numva nta kime numva naniwe byatari ukumva mbese ni nkaho urwaye numva ni nkaho urwaye ewana nongera mu gitondo nanone nkaryama nyine tu nkarana sometimes nasinziriye mu gitondo ewana nkareba yabora nkavuga se iyi boro kweri niwe kweri kandi ndwaye
Ewana avuga ati wapi nari nkiyifite ya ukiyifite utayinywa ya indi nakuye Kampala kari kanini rega mani kandi unywaho akantu gatoya banywa akantu gato byahataye umwe kenshi kagusasa ubona kenshi ushobora no gupfa urumva mani ukumva urarwaye utese ninywaho biragenda gute avuga se ko nari kunywa n'isigara kuko n'isigara ryananiye uyiboro ariko undi mutima ukambwira ko bitabana nawe basi usinzire tuzi ko uhita wigira swinga ugasinzira abana nk'aho ndiyongoje nayimanuye pa ndikubese abana namara kwikubita ubwa mbere ubundi bimbaho hari nka saa 3 nari meze fu abapeti bari kumbwira ngo nze dukore featuring urumva bamaze no kunyohereza amafaranga bagomba ku minota ya desa bamaze kunyohereza urunani ndababwira rero muhereze n'imodoka ze kumfata icyo gihe nari nkifite umwiryo baranayohereje noneho mukuza mbabwiye maze kumfata n'ukuntu nari imeze n'urunani rwabo mfite ikunda ryanjye ry'amafaranga ntago ryari gutuma ntago nari kuyahusha navuze ati sha ndemera ngende nyakore nubwo meze gutya bazajya ndeye bora bavuga ati bani umweho noneho ndavuga ati basi reka ngende ndi hayi wumvaga warwaye bisanzwe numvaga narwaye n'imyaka yananiye noneho ebana ya boro ndayikubita ko abapeti bari bambwiye ko bohereje imodoka maze kuyikubitaho nari nkonje byatari ndi gutitira byatari ebana maze kuyikubita sohotse hanze umva nta wasi noneho umva ntaribi sinabyitaho mba niteye amazi imodoka ibirahageze mba nje Nyamirambo hari umupeti rero w'ishumi yanjye nawe ubidufashijemo gupfa abaga afite amafaranga menshi yagiye twinjirira mu kavumo nawe yabyikubita byataye ariko abiduhisha ariko aho yabiboneye ko natwe n'iki yarasigaye aza tukikubita abaramamagaye ati muhungu wanjye ureye ko meze nabi koko ndambwira amani ndana ngwino wansangera indi stu abarahansanga ndambwira amani meze nabi byatari n'iki ebana takiziranyishiza taki bibari taki nuko kumererwa fo donc iyo umaze ko kimwe cyagushizemo iyo kigushizemo uhita upfa ubundi umwana urapfa ukazuka kwe ati meze nabi kambwira amani ibyo bintu byawe byataki nuko bimbwire gaswe ndavuga ati kwanza namuhaye amafaranga ntinya afite ahita yikaraga Nyamirambo cyangwa se nakamenya n'ahantu babigurira agaruka ari muzima no yagarutse anabizanya ahubwo ariko ngiye wibuke ko nakanyweho kare ngiye kuza agaruka nyine namuhaye agacumi aragenda ahita agaruka azana ububoro 5 buto cyane buri bukaba ari gato cyane abana ubwo ntangira nanjye kugira urwikekwe ko yaragiye asize ambwiye ngo taki kandi mbona ukuntu ameze mbona ari gututubikana bya hatari urwikekwe rurahisha ndavuga zaba ari takira ko nanjye numva ameze fresh kandi mu gitondo nayimeze nabi bya hatari vuga uti nanjye byaba ariko biri kugenda ndapoa sinabimubwira nyine urwikekwe rurantaha ariko urwikekwe rurantaha baraje ewana abarira sharirashe kandi nanjye nanamugaye ko ndwaye akazambwira ati manure tumera neza mane noneho yabivuga bwo kanyica ngavuga ati bya bintu nibyo ubwoze nanjye ndamanura nyine nk'umuntu twari dusanzwe dusangira none bameze neza original noneho itajya tujya no kunywa n'inzoga numva nafite n'amafaranga tujya kunywa iminyoto nibutse ko nari ndwaye maze kunywa nka skoro nk'umunani yamaye maze kujya hayi zatari nka saa 4 z'ijoro ewana naratashye ngeze mu rugo nibuka ibintu niga twavuganye nibuka intero zose ndeba boro ndavuga the fuck is this kweri ndapoa ndaryama nari ndi hayi ejo mu gitondo nabyutse ndi gutitira uri gutitira ndayireba noneho kendaga gushira arasigaye kangana gutya ndabireba ndavuga ati sha ibi bintu nimba ari byo noneho ndahita mbimenya musa narabikoze mbona birabaye mbona ndazutse kweri
urumva ko tayari narije kujya muri systeme ntabwo nkikubita ngo mpite nsinzira ahubwo nsigaye nikubita nkahita mera neza ugakanguka akaba aribwo mera neza. Urumva iyo uri normale nk'uku nguku ukikubita uhita usinzira ukuri ucika intege. Iriya bolo ni ingome uhita usinzira, ariko uko ugenda uyikubita kwa kundi usinzira noneho bigenda biba biri hayi, noneho ari hayi, noneho ukazajya uyinywa ntunasinzire ukaba umeze neza, ukazajya uyinywa ahubwo kugira ngo umere neza, kugira ngo umere neza, kugira ngo ube uri normale. Urabona gutya tumeze, ntabwo turi normale kugira ngo tumere gutya tumeze ugomba kuba wabinyweye, kuko utabinyweye ugomba kuba uri gupfa umerewe nabi. N'ubu tuvugana hari umuntu biri kubaho ibyo bintu ntabwo byabura. So rero ibyo bintu umaze kubona ko nagiye muri iyo systeme, ari mfite amafaranga kuri account nka 2,280,000 twari tuvuye mu kiraka cya Coca-Cola, nari ndi kumwe na manager Gishari, twari tumeze neza. Ubwo ntabwo najyaga njya kuri banki ngewe. Hari n'igihe nagusanze wicaye muri shike uri gutitura ambwe ngo urwaye malaria, urabyibuka? Urabyibuka wicaye muri escalier hafi ya biro ya boss wawe. Ibyo bintu urabyibuka? Fireman namugeze hari gutitira ambwe ati Musa ati merewe nabi ati yabonye nk'ahantu. Nari ngiye kumwaka amafaranga. Yicaye muri escalier Fireman kuzamuka byananiwe. Wallahi man. Hamana ati ndigati narwaye malaria. Icyunzwe kimanuka. Izo ngize ebyiri no asaye neza mo. Wagize ngo zamaze iminsi ngahe? Shaka koze nabonye ibintu birenze. Nukuvuga ngo 2,200,000 ngahe? Amagana nani zo nafite kuri konti. Sinajyaga njya kuri konti, ntabwo najyaga njya kuri banki. Ubundi naryaga amafaranga yandi yo mu masho n'iki, yandi y'abaniga baguha yo gukoninga n'iki, yandi ama-featuring. Ntabwo nashoboraga kwicara byibuze ntafite 30,000 mu mufuka kugira ngo take niziza. Apana mbere y'ibyo ngibyo, tarani za everyday wenda kuko nenda twakubise hariya muri weekend bakubise nka desa, haraho bampaye 5, haraho bampaye 100, haraho bampaye 200. Nko muri weekend kuva kuwa gatanu kugera ku cyumweru nkabona kubise nk'ahantu hane. Haraho bampaye 200, haraho bampaye 100, haraho bampaye 5. Hari na za kaizen zagukubitaga desa ibaze nk'iyo weekend. Urumva nk'icyo cyumweru mfite yuzuye amafaranga. Nk'icyo cyumweru mfite nk'inoti nk'iya 400 cyangwa 300. Nkahita mfata nka desa nkahita nashyira kuri account yandi nkasigarana mu mufuka, niyo yamazaga icyumweru. Ibyo bintu rero byambayeho ndi muri icyo gihe, muri iyo period. Ujya kuri banki gufata za 2,200,000 ngahe? Oya, ntabwo nari nakajyayo. Nkimenya yuko gahunda yo kuvuga ngo nta nzoga nzongera kunywa, mu mafaranga yanjye yose nzajya nkoresha 5 ku munsi. Ntabwo nari nakamenya ko the more ukonsoma byinshi the more you get. Nabwo ukenera byinshi. Ni ukuvuga ngo ukunyweye kenshi urongera ukaba kenshi. Exactly. The more you consume, the more you get fucked up. Nahise mvuga gahunda ati nzajya nkwa 5,000. Ubundi se sinanywa inzoga za veni cyangwa za tarani buri munsi, nzajya nkwa 5,000 nawe hasi. Ujya kuri gahunda. Ubwo ngubwo nabaga i Nyamirambo ariko ndi gupanga kwimukira i Kanombe. Mba ndimutse. Oya kwanza nabanje kumara igihe Nyamirambo ndikubita hari akamakeya, kamwe ka mu gitondo, kamwe ka nimugoroba, kamwe ka mu gitondo, kamwe ka nimugoroba. Amafaranga nta kibazo nta n'uwabimenya. Nko mu kwa gatatu gutyo mu kwa kane nibwo amafaranga yatangiye kuba ikibazo, noneho ntakivuga ngo ndi kugura ka 5. Sigaye nkwa 2 mu gitondo, 2 saa sita, 2 nimugoroba. Ampaye 10. Ejo feni ntangira kuvaho njya kugura ubugarama. Kagarama kaba kangana nkako ngako. Kamikora. Bandi kubisa amafaranga baranceranye. Kagarama kagura ngahe buriye? Kagura tarani. Hayi. Bandi kubisa amafaranga barashize. Bagiye kuri Beka. 2,700 ngoro zifite. 2,800. Nahise mvuga ati reka nimuke hano hantu ko ndabona ntangiye no kuharaburiza ibipeti bitangiye kuzabinyinjirira.
ewana bansubiye i Kanombe noneho nkigerayo akamoto ka gitatu ka buri munsi ibaze moto ya bitatu ya buri munsi uzi Nyamirambo kubishaka nta handi nari nzi biba man amafaranga nta n'amezi 5 yamaze ndagapfa uyafite ahita ashira kandi nta kindi kintu na kimwe amezi 5 se 3 ahubwo nka 3 ko mu kwa gatandatu nagiye gukora indirimbo bita Sagihobe nta na 5 sigaranye yewe Sagihobe urayizi yego kandi nayikoze ari mu kwa 7 2016 2016 harya nibyo nta na 5 sigaranye ndeba ifoto twifotoye nyine ifoto turi muri radio mwe gutya nkireba nkavuga wallahi abantu bambonaga gute kweri kandi na 16 amafaranga yarashize burundu mbona biranze avuga bino bintu birarenze ngumya kurwana byo none ntangira kubona yuko ngomba kubihigira kubishakira cash kuko nagerageje kubivamo biranga nkimara gufatwa kwanza ubwabyo nagerageje kubivamo biranga hari ibinini byitwa capsi nabyo ni swing nge ntago najyaga mbirya ni ibyo mu kigudi nanjye nabyumvise Nyamirambo ibyo binini ngewe ikintu nabyangiriye iyo nakiryaga nahitaga nsinzira kirasinzira nyine kiguvana ku bibazo noneho rero sasa naravuze ati byo ntibinahe naravuze ati rero iyi boro nimba ituma nsara igatuma ntitiri igatuma mera fo igatuma ndwara nkapfa ngiye kugura plaquette 10 za caps nsinzire icyumweru cyangwa ibyumweru 2 nzaje nkanguka ngiye kurya gusa musaza ndanyweye plaquette 3 umunsi umwe byanze nditekiza danje nenda gusara ninjoro noneho yala abe no gufunga igitotsi baze kunywa plaquette 3 ni binini 30 bya caps rupinoro papa ibinini 30 ahubwo naho twara amabuye sinzi ikintu kizatwica ndagapfa ntiwapfa takiziranga akorera binini rero Nyamirambo biracyahari simbizi kuko ntabwo ari style yanjye leta ndabizi abadukurikiye fire sinzi ibirabyo ntabwo ari style yanjye biracyahari ahubwo ngewe ibyo nzi nabyo ni ikibazo byo nzi nibyo bihari ubutangiye kubishakira amafaranga ewana narwanye nibyo kubivamo biranga nkamara iminsi 2 nkabona ndapfuye birarangiye nkabona wapi abaniga bambwiye ngo umara ibyumweru 2 kugira ngo birangire umva ubwo buribwe kumaramo ibyumweru 2 abandi ngo ni ukwezi mwana avuga se ubwo ntamwe binini nasinzira ukwezi kose nararya naba napfuye najya kwa muganga se ngo none ngo ugiye kwa muganga bakagutera ushinge ngo uhita upfa baramabya none umbura inzira yo kubisohokamo mwana mbura inzira nimwe yo kubisohokamo maze kubona rero nta nzira yo kubisohokamo njyewe nari umuhigi kuva ku bwa kera nahise mvuga ati ngiye kwataka none mbihigire musaza narabihigiye kweri nibyo nakoreye ibintu ubuzima bwanjye bwose ushaka amafaranga nshaka amafaranga ari icyo mbishakira 2017 turayinjira ndi kwikaraga none icyo gihe nari maze kuba master ndi kujya Kampala none sasa nsigaye nanacuruza utangira rero kujya Kampala kujya gucuruza byaje gute nahuye n'umudangere rero sasa kuko twebwe urumva twe twaranamenyekanye na Fireman niga baramubwiye ati Fireman ari kubita aravuga ati wapi muzamunzanire musaza turahura avuga ati niwe Fireman n'umunyarwanda man ingagari ni ingagari musa ingagari kabisa ariko zaramwemeje zaramwemeje kabisa nawe ahagorega waheza ariko ubwo nari nzi ko bizahita bicika ariko buri ikigaragara cyo ntago ari we wari urenze buriya ariko nawe yararenze ambwa ati niwe Fireman ati buri mudira wanje wese azajya gwa amapaki 2 ibyo bintu ndi kubwira hari nabandi baniga banje kwabaye nyine byagiye bibaho niki ariko ntago bitubariho ati buri mudira agomba kuguha amapaki 2 nakugeragaho uzi kuri dira wa Kiyongozi ugahita ubikora utabikora nkazamuhamagara ngabwira ati nzamuhamagara abo madira bari mu Rwanda cyangwa bari hanze hano mu Rwanda
musa ubwo rero njyewe nkibona ukuntu intero zimeze, nkibona ukuntu basapurayinga, nkibona ukuntu basapurayinga, ko urumva twaratinanye twamaranye nk'iminsi 2, mbona umufungo yinjiza, mbona n'iki, kandi we ntabwo abinywa n'abantu akoresha ntabwo babinywa, kereka ahubwo abo bakoresha abo bandi. Urumva umuntu wa gatatu wa nyuma niwe ubinywa kandi abicuruza. Abadira ntabyo banywa wapi, kandi bari smart, uzi umufungo baba bakorera wa danje. None se reba boro nimba igarama imwe rigura 30,000, ni ukuvuga ngo ikiro kimwe kigura miliyoni 30. Uri kumva iyo boro? Kandi hano mu Rwanda irahari kandi barayicuruza. Kandi ikiro umuntu ashobora kugicuruza ku munsi. Zahabu sigura ngaho ikirora? Simbisi. Uya se ikiro cya zahabu cyagera muri miliyoni 5? Ntabwo byashoboka. Ikiro kimwe ntabwo byashoboka. Njyewe rero nabonye boro, nabonye ibiro 5. Icyo gihe ariko boro yaguraga 25. Nyine yaguraga 25, hamwe ati izi ni miliyoni 100. Azifitiwe. Wapi yaragiye. Ntabwo zari zinanga zonyine tu, zari ziri kugenda. Zari ziri kugenda nyine tu. Ubwo yagombaga gusiga nk'imwe, ntabwo yabimbwira. Ariko yafunguye igikapu arazinyereka. Ndamureba ndavuga sha mwana mu Rwanda, i Kigali uri umunyarwanda. So umunyarwanda se? Ariko ubu ntabwo aba mu Rwanda. Akaba ubishatse bakagumana kugira ngo katakuderanjuka. Ubu ngubu ntabwo aba mu Rwanda, ahubwo ugafate ntikakuderanje. Umupira we byararangiye nawe. Baramufashe bahise bamudoda. Ariko man, iyo boro irarenze. None ngiye mbonye ubonye ukuntu harimo arinjiza. Mbonye iyo distribution yayo. Nahise mvuga ati ubundi njyewe ko nigereye ahantu abakoboyi babifite babimena ku meza man. None nkaba ndi kwahagira hejuru y'iyi bullshit, ahubwo ngiye nagiye kwibera Kampala. Nafashe umwanzuro njye wo kujya Kampala, ariko mbona kujya Kampala nta mafaranga nzakorera, kuko mu Rwanda niho hantu hari isoko ryanjye. Nari nyikubita abantu batari bashona ko nikubita nyikorera ubufaranga buke. Abantu batari babimenya fresh. Musa nagiye Kampala, mjye nafashe umwanzuro wo kujya kubayo 2016. Na 7 ubwo. Kuko we Kampala birahendutse bya hatari. Ako kaboro kagura inoti ya tarani, Kampala kagura 9,000 by'amanyarwanda. Ariko mu magande naho ubwo abari nk'ibihumbi nka 30 na 40 gutyo. Ewana nkabona walahi ngomba kujyayo pe. Jyayo none mbonye kuntu diri imeze, nakibuka umufungura i Kigali, nagiye mfite amadolari 100, ndayavunjisha. Ewana bahita bamama 500 by'amagande. Ntabwo ari 100, ari nk'iry'itanu. Bahita bamama inoti ya 500. Inoti ya senyisa nagiye ahantu bita Bakuri, ngiye kwibariza OG. Kuko nari mfite connection. Uyu mugabo none se ndabura n'iki arandabura ati Bakuri waki. Ndagenda Bakuri ngiye kwibariza. Arambwira ati akaji hano ni 50,000. Igarama. 50,000 by'amagande. Ni ibihumbi, icyo gihe byari 12,000 by'amanyarwanda. Nahise ndigura igihuse kugira ngo kwanza numve nesting. Kwanza none Ugandeho nago baguha iji ryo gutestinga utaryishyuye. Igarama ry'ubuntu bati y'ubuntu man. Urumva kwanza ewana ndabanza ndadubuka, bari kungurisha boro za 12 kandi boro igura 9,000 man. Nahise nzana amaji arya nazanya ngahera. Azanya amaji 20. Amagarama 20. Nkana yambutsa neza rwose ku mupaka, nta muntu ushonye. Ubuse bwa mbere byambukanye gute? Nagwa ufite ubwoba uvuga polisi ramfata. Reka nta muntu wari ubizi man. Mu mufuka none ubona ubwaga ati no muti w'igifu. Boro buri mu gashashi ubona umeze nka mastike. Nta kibazo man. Ndabwambutsa mugeze i Kigali. Ndankura ku bahungu man. Mfite akazi. Murimo neza. Bahungu ndabatambaza, ariko wibuke ko
ndi kwitanga nanjye mbyikubita nawe unywa mbyikubita noneho njyewe maze kugera kuri consommation yo hejuru cyane kuko urumva noneho nsigaye ngenda nabicuruza icyo gihe noneho nahise mbona birimo akazi kare bwa mbere uracuruza cash zirinjiye nahise mbona uya ntago cash zinjiye byadanje ubwo narebye ukuntu ibyo amafaranga yanciye mu ntoki ukuntu angana uko nanjye mba nabinyweye man ndeba amafaranga yanciye mu ntoki ukuntu angana nahise mvuga ati ngomba kurya credit warabonye ibiceri byinjiye ukuntu bingana ndavuga ati rero ngomba kurya credit hakaba hari utuntu mba naragiye nyine nibikaho cyagiye ibintu bikimeze neza tubanza n'uduke ariko impapuro nyine zikaba ziri ku mukecuru n'iki ukaba utavuga icyo kirimi ngo kera habayeho sha ndavuga noneho harahisha ngomba kurya credit kabisa cyakisha umuntu wanguriza inoti ya senyisa kuko nabonaga nipfa 500 nkajya Kampala ndahita nzana 5 miliyoni z'amanyarwanda sha musaza ndamuhiga ndamubura nunguza abakoboyi bose tubona amadolari 200 twari babiri umugingo ubanza nawe wangambaniye ubundi ko twaje gushwana ubundi iteka ryose bikoze ibintu ubundi ibintu ewana bikosha ibintu nk'ibyo ngibyo nyine bitari clean yo mu bikoze yarakoze kuko uraburiza fire ntago wari gukira ni ukuvuga ngo ibintu bya deal za fo iyo ubikoze uri umwe bishobora kuguhira kuko hari abantu bihira ukabikora igihe kinini se ugira ngo biguhira igihe gitoya hari abantu bihira da hari nabo byakijije uyu munsi ku isi ni nayo mpamvu ubona n'ubu ngubu bikiriho ariko ikibazo ni icyo ngicyo kuba hari abantu bikiza abantu bakagira ngo koko ibyo bintu birakiza ngo ni ibintu bikiza ntago bazi leta yigufasha ntago bazi ukuntu ibyo bintu noneho biba byamukije n'ikintu aba yarabuze noneho mu buzima bene uriya muntu nta kintu na kimwe ku isi aba asigaranye uretse kumva iryo zina ryonyine El Chapo bari umupfu n'ubundi aba yarabuze n'ikintu cyamwica wallahi noneho ubona amadolari 200 mitamanuka uwo munsi noneho nazanye amagarama 100 naragenda nikaraga namaze Kampala ukihisha ku buryo utari ariko wagendaga na bisi nagendaga na bisi kandi bwa mbere njya Kampala nagendaga mu ndege sha musaza ariko nari nsigaye ngenda na bisi wallahi nkagenda ndyamye mu gitondo nkabyuka ndiyo nkahita nikaraga bakuri mu bapampe ukarangura arangura ewana banzi noneho basigaye bandwanira aho mu Rwanda ndagafa numva nazanaga ipinda man nazanaga ipinda kabisa ndagaruka nabwo ntibashona turazitanga none icyo gihe twagize n'ikironda ewana Igisenyi abayo karansensazi umukowe wanjye ahita amanukayo umudira wawe uwo mujamo nyine twari twakombayininze ahita amanukayo ewana arabasaka original arazamuka nibwo twanaserereye dupfa amafaranga abaye menshi muraserera fo kandi se sha mwana twari twashoye angahe amadolari 200 turi gupfa amafaranga angahe twarapasuye urumva kateresa 400 mu kobo 400 hari havuyemo 800 dupfa amafaranga 80,000 bibi kibazo turashwana fighting sazikomagurana ewana na leta ziraza turazihubuka ariko ntago wajya kuri polisi ngo umuntu yakumenaguye wajya uvuga ko yaguhoye iki nukwihanga kandi twaricanye bya hatari kuko nubundi uvuga ati nubundi nta hantu yandega nicyo gihe amenyo yawe yavuyemo oya icyo gihe ninjye wamumenaguye ntago yari kunshobora namwishe ariko yarankinishije ewana ariko nabonye ibintu nkoze ewana niga noneho oya ariko kuvuga ngo ubundi yashatse no kuntera icyuma kandi ari umujama wanjye ntabwo yasubwo wakinera mbona arakizanye wallahi aranakinera ahubwo kiranskwataho kidogo nahise mbona nta mikino nanjye nahise mwica numva ntabwo nari guheza nahise mwica nasize asinziriye
ewana mu ntebe urumva twarwaniye mu nzu ndamwica original uramukubita kwe nasize asinziriye neza ubwo yakurega cyangwa yapfa faya ntabwo ari kundeka ahubwo twaje kuhura yaripfukishije ariko ntabwo ari ubwa mbere biba bimubayeho n'ubundi yari asanzwe ari umurara amacupa menshi iki ane ari umujama wanjye nkabona yenda ibisaza azana ku bana njye ntiyabinzanaho kuko wenda nzi ko anzi nanjye ariko uwo munsi yarabizanye nahise muhana kabisa. Nese wafashwe ryari faya wafashwe ugitangira kubicuruza cyangwa wari bimazemo igihe? Narabanje ndabicuruza original noneho rero sasa ahubwo nza kujyayo baha amafaranga baginga kwa kuri namenyereye ko bahita bankorera umuti bankubita kawunga musaza baguha kawunga kandi nari najyanye ngahe noneho nari najyanye urunani 800 80 800 erega urumva game twari turimo nta bintu birenze urumva twikubita natwe kereka iyo tuza kuba tutikubita man twari kuba twarakize kweri ariko kwikubita no gukenera n'ibintu gukena ama Jordan no gukenera iki ibintu none utangira kwiha ukuntu ufite lari ukuntu ufite inoti y'ibiri kandi urashafite akazi ugomba kugura ketch ya fresh ugomba kwambara cyangwa batanagucishamo n'ijisho tugifite n'amasho n'iki urumva yewe nari nsigaye nkorera kubika ubuntu uvuga ati byibuze buri cyumweru nzambika inoti ya 20 buri cyumweru ku buryo ku kwezi nzajyamo mfite amafaranga yanjyana i Kampala kuko iyo ugiye Kampala ukazana ball uhita waka ariko noneho haza kuzamo dire kuvuga ngo umuntu uzajya uzana ball ya Kampala bitewe na ball iri gusirikira hano mu Rwanda mu gihugu nyine bazajya bahita bamwemeza kandi uko ukabona batangiye kubafunga ugahita ubona ko nyine wenda nizagara nta systeme runaka kumana ibintu byo kwikaraga byino bintu byo gucuruza ibiyobyabwenge ni systeme nayo yubatse kandi bya hatari. Leta mwayihaye amakuru tugira ngaho nibura oya ntago leta nayiha amakuru njyewe kuko njyewe meruka muri leta ndiwabo so rero badufashe nibwo amakuru weheruka kuyatanga nyine tu uyatanga icyo gihe mu mwibazwa ryawe ariko systeme zirahinduka akubwiza ukuri ko iri ubu ngo bitandukanye niyo kiriya gihe ubu ntiwabasha kuyinjirira nawe ubu ntiwamenye ariko irarenze urumva twebwe turi wawa abapeti bari kuza batubwiraga noneho systeme ihari iri gukoreshwa district ifite akazi kanini cyane ni leta zose ibi bintu birarenze noneho ewana icyo gihe njyana uwo muzigo baguha kawunga urumva kandi bamuhaye kawunga k'amafaranga menshi man nagomba kuzana amagarama 15 bagupfunyikira kawunga bankubita kawunga kandi nta n'ibintu ndiho naki ewana ubuze ngeze i Kigali nagiye kwikubita kwanza ya Bugogo naje ndyamye n'iki bibaza umuginga ntiyatumye nanacoma kuri yandi yamaye akazajyamo iyindi tuati we coma ngiye yo ngayo we yabikura yajyana i Kigali ntari ewana umuhungu wanjye ndamwizera ntaribi ndazi ngeze hano usanga niba ngeze Gogos ewana nageze Gogos urumva atari natangiye kuba kurwara urumva umunsi wose muri bisi insazi agiye muri witura ukuntu hari ubuntu bw'uburogi n'iki ewana najyamo ubuze nyipfundura ise mba nk'umusazi natanze n'insigane amafaranga 5 cyonyine cyagombaga kumfatisha moto ingeze i Kanombe ndavuga se mana nyagasani nkora iki ubu nsubire muri bisi basi nsare basi bansubizeyo nk'umuntu ufite itike mani biranga kabisa ndavuga ati nta kundi ariko umukobwa yaranyemeje ubwo rero iyo ntero niyo yayisigira gute niyo yabaye yanyuma niyo yasituma noneho floppinga original ahita njya ku mihanda noneho nanjye nk'abandi urumva ku mihanda kubihiga nta n'amafaranga ufite ahita njya ku mihanda nkatangira kuraburiza kuko mbere nari kapo urumva nta n'umuntu upfa kumbona
Ewana ariko noneho iyo ku yo yahise nsubiza hasi bya danje mpita noneho ndaburiza nangira kujya ku mihanda niteza abapeti n'iki nanjye mu marigara urumva ni no muri ubwo buryo nafashwe moto baba baragufasha leta iragufunga bwa mbere baramfashe ndabyihakana cyane ndabigarama barareba babona koko se ubu ngubu koko yawe bikora uko badufashe atari twe bari baje gufata uko bansanze muri ibyo bipeti nyine nanjye bamfatiramo ngenda babwira ati reka ntago tuzyo ngibyo ni ati njyewe se ko nuko ndi muri hudu barareba koko babona ishobora ngerayo iminsi 2 bahita bandekura ariko ku kindi gice papa ku itariki enye z'ukwa karindwi mu 2018 habaye operasiyo irenze musaza noneho njyewe nubwo natinyaga leta tu ari nzi ko abapolisi nyine bagomba kuba bari aho ngaho wumva barusha ubwenge kabisa numva ko bagomba kuba bari aho nyine akazi kabo ariko kuba bari aho urumva niyo umuntu abimwa wamugani hari ibyo adatekerezaho noneho nubwo nari ngitekereza mani sinari nyandika indirimbo naherukaga gukora indirimbo bita Nyamijosi na Safi za 2015 nta yindi nongeye gukora mani operasiyo y'insazi baba baragutwaye byonyine ukuntu bantwaye n'ibintu bambwiye n'ukuntu numvishe banzi originali nahise numva yuko bya bintu birenze ko hari abakibirimo ubwo bababwira iki ndavuga nti ibi bintu bafashe time yose yo kunyigaho gutya ntibakurenganyije ntabwo bandenganyije noneho nanjye bagufasha bakwereka buri kimwe mu byo wakoze kimwe cyose n'amapasiporo n'iki noneho njyewe ariko nkaba nari narabihaze narabuze ukuntu nabivamo kuko nari merewe nabi ntabwo nari nkimeze neza ko nari meze neza ndi mu kazi ariko akazi karaburije nahise merwa nabi nahise mbona abaniga noneho ukuntu bihiringa byatari n'abantu batagira job noneho nicyo gihe nari naranazimye ntakikora nta n'uwama na senkani ewana nararaburije noneho nta na keci nsigaye nambara inkweto imwe mwana ewana warakubititse kabisa noneho nkazajya nsenga Imana bino bintu ku kiguzi icyo ari cyo cyose byasaba nkabivamo hari umupeti urimo arashaka kubyinjiramo ngo bagukurikiye niyo mpamvu ushaka ibintu bibabera isomo ibyo bintu rero sasa usenga Imana ikakwanga njyewe reka nkubwire ibintu byagiye bimbaho nagiye mba ndi mu muhanda nkibaza se Mana Nyagasani nijugunye muri iyi modoka basi ko numvishe ko ewana najya kwa muganga basi mfire kwa muganga nkaba ndi kuri moto nkavuga se basi nyihirike man kubera tampure man uzi tampure zigukoresha ibintu bitabaho njyewe nk'umuntu utazi kwiba utarigeze kwiba mu buzima ntabwo nigeze ntekereza ko nafata ikintu cy'abandi ariko abantu noneho sasa abantu bagira kamere yo gukorakora ni handi wumva ngo umuntu ngaragenda ngacomora televiziyo ngo bari kuyireba ibintu ntabwo ari filime bibaho umuntu akagutira phone man akamamagara umuntu ugahita ubona arahengetse arirukanse kuko ari kureba akabona ameze fo agiye gupfa nakubwira ngo ugire gutya ntabyo uri bukore akavuga rero reka nyefate risk akabacunga muri kureba televiziyo akayicomora akirukanka tekereza umuntu kugutira telefone tereka amamagara umuntu yamugera mu ntoki ugahita ubona arahengetse ibyo bintu ntabwo ari filime kagera bagamuha kagarama se ninde wakagwa kuri telefone ntabwo bibaho biriya bintu birahenda ni ukuvuga ngo akagarama kugira ngo umuntu akaguhe kereka uyimuhaye ikintu kirenze bore ya danje nk'iki nka flat wenda abantu nzi bagiye barya amamodoka bagiye barya amazu akayitanga akavuga ati bagisate ntabwo bagiye barya za miliyoni 50 abo bagisate mwajyanye wawa oya ntabwo twajyanye yari za Madrid ariko ngenda muzi kandi ibyo bintu byamubayeho njyewe ntari nabijyamo ariko sinarinzi ko ari iyo boro yanyweye numvaga ngo gisate ngo yanyweye mugonga ngira murangiza njyewe rero iriya boro nayinyweye ntazi ko ari mukoboye ibirakwishe ibintu yankoreye iyo mbitekereje umutwe urazenguruka Fireman abagiye iwawa irangira noneho nisanze mu ishene kwa Kabuga
birangira noneho ngiye Iwawa ahantu mu bantu noneho bari très bizarre mon frère, abajura mu bajura man. Fireman w'umuraperi Nkireba nkavuga ariko se Mana nyagasani, iki nicyo giciro buriya byamfashira, iki nicyo giciro wambwiraga buriya Mana nyagasani. Gusa nari nzi ko muri njyewe ari ikintu cy'ikironda nigirira muri njyewe, numva ko Imana imfite tu, no matter what happen ibi bintu ngomba kubivamo. Imana numvaga ko mfite igisubizo cy'ukuntu nzabivamo, ariko ntakibona, ariko nkaba nzi ko bizansaba igiciro gikomeye kugira ngo bive. Ewana ariko ngeze noneho ku kiwanja nibwo nabitekereje, ni kweri hamwe twagusanze iki nicyo giciro wimfashe kweri. Ariko nk'umuntu wari warabisabye Imana, mvuga ati Mana nyagasani ati any cost mbabarira kabisa umure muri ibi bintu, ko natekereje inshuro nyinshi kwijugunya mu muhanda man, kwijugunya mu modoka inshuro nyinshi cyane, ukumva wapfa. Natekereje inshuro nyinshi kwijyana kuri polisi, hari naho nijyanye man, uri kumva kuri station ya polisi. Mvuga ati reka ngende wamfunge, ndagenda mbitekereze komanda wa polisi, bimubwira ukuntu ntero zimeze, mbimubwire byose. Ewana nk'umubyeyi arabimfasha mu byibuze. Iyo ugiye yari kugufasha namara n'ukwezi kose nagiyeyo, namara no amezi 2 yenda ndamubwira ati we dukore kontra we nyinira amezi 2 ngende hano, nta kuntu nakumwe nahava amezi 2, ariko umbabarire kabisa ubinkorera njyayo uzi. Ariko man nyine sinzi tu, ariko birashoboka, ariko nibyo nagezeyo nyine nsanga umutipe w'umupolisi nawe gutyo w'umujama, ndamubwira intero ukuntu zimeze kugira ngo nyine nkubite connection. Ubwo nene narabwiye abajama banje benshi batandukanye. Washaka kugira ngo bazakujyane Iwawa cyangwa oya? Nagira ngo banjane ahantu mbese bamfungirane, nta buryo na hamwe nahasohoka kugira ngo birangire mbese nkiri. Abatipe banje tugapanga bafite nyine connection za fresh zo muri leta, ariko bikarangira bipfuye, abandi no tugapanga bikarangira bipfuye, none ngewe nifatira umwanzuro njya kuri station kwa kuntu uvuga ati ngewe ndi mu murenge n'uyu, hariya se hari station reka ngeyo. Kuri iyo station rero habaye umukomanda w'umumere, ariko ngo numucuye ibyahatari man. Umutipe yaramwe man, rero komanda nabyumva sha mwana arahita gukorera dossier wewe kweri, abanciye kime byahatari, arambwira ati ibyo bintu ntago yabyumva rwose, arahita wewe kuntu uri kubitekereza leta bibindi bindi, none uranabyemerera bahita kubwira ngo ugende kwerekana man, numva kandi ibyo nshaka ntago ari byo bari kunkorera man. Urataha? Ndataha. Urumva man, nijyanye kuri polisi hari umuntu uzi wakwifungisha izina ry'Imana nawe, kereka umuntu uzi ko bari bumwice, niwe wenyine wakwijyana kuri polisi. Ibyo bintu ngewe narabikoze papa. Hari umuntu ubizi neza, ubu ngubu uri kunyumva, subizi ko nabikoze mwana. Bikanga shumi bigeraho noneho ndasara man, ndavuga what the fuck. Ugi wawe ku giciro, ibaze igiciro byansabye ibintu biremereye. Niho ngiye kukubaza rero Fire, dusatira ku muziki wawe ubu ngubu, iki cyiciro cy'umuziki urimo Iwawa, ni ubuzima nyine butoroshye twarahabasuye, ntago ari byo wari warahisemo mu buzima bwawe, inzozi zawe zari umuziki ko wabonagamo amafaranga. Iwawa leta igiye kukugorora nyine, urumva kugorora umuntu birakuvuna, ko byagenda kose ntago byakuryohera. Wahigiye iki Iwawa? Nahigiye kwihangana, nahigiye ko ibintu byose bishoboka, kuko ntabwo nari nzi ko ngewe naba mu bantu bameze kuri ya mwana, kandi bikarangira tubaye umwe, kaba umwe nabo rwose original. Nahigiye guca bugufi, bakwigisha guca bugufi. Nahigiye no gukunda igihugu, ariko kuko ngewe ntabwo hari ibintu ntari nzi ku gihugu. Urumva naherukaga no mu mashuri kera, ibintu bya civisme wapi, ibintu by'itorero ngo amasibo ntabyo nari nzi. Urumva nyene nibereye mu bikoresho, bibaga mu biyobyabwenge. Urumva ewana buriya hari man, nahigiye ibintu byinshi, nahigiye systeme z'igihugu. Urumva nyine ibintu by'imigani, kumenya umurongo igihugu kirimo n'imiyoborere, kuko hariya muriyobora man, muriyobora kabisa. Nahigiye ikintu bita governance, nahigiye politique kabisa. Hari ahantu hararenze musaza. Iyo Fireman atajya Iwawa byari kurangira bite? Byari kurangira bamurashe, ko njyewe nari bono, nari mfunze mu mutwe by'ahatari, numva ko mfite n'imyuka kandi nta myuka mfite.
uri kumva iyo Fireman atagiye bari kuba baramwishe. wumvaga uri igitangaza uri hejuru y'ibintu byose? Numvaga ntari hejuru, ubundi nkirimo neza numvaga ndenze n'iki. Amfete ntabwo numvaga ko leta zanyitaho nyewe ku biyobyabwenge. Mbese ntabwo numvaga ko drogue numvaga ari swing nyine, numvaga ari nk'inzoga. Numvaga polisi bitayireba. Numvaga ari nk'inzoga cyangwa se numvaga nyine abantu polisi igomba kugita ba drogue ari babandi bacuruza imifuka y'urumogi. Mbese numva ntabwo ngewe ndimo, numvaga ntabwo ngewe bafataho time. Wari urimo rero. Numvaga ntabwo bamfataho time. Ariko noneho attention, kuba naratekerezaga gutyo, kumbe ndi target ya danger nk'umuntu wabikoze, kandi bo bazi ko noneho nkibirimo, kandi noneho maze iminsi nkubiswe by'isazi. Barabizi ko noneho nanjye ndi umudanjire, kuko barabizi ko maze kujya muri system. Ubwo urumva ko nari target. Ngewe ndidagira aho ngaho. Ndi wa muntu wabwira nkicara hasi sinicare, uzi baza kumfata. Warabagoye? Narababwiye ati man, ibyo bintu ntago bibaho. None kuko nari ko nta kintu kimwe mfite, kumva abantu bafite baraguhereje ahubwo hanze kugufata ubifite, kugira ngo byibuze bakugarure mu buzima. Bakugorogoza barebe ko nibura wahinduka. Baragufite, ariko bamaze kubimbwira nahise mbi nkoko, nahise mbi sake. Urumva ko iyo ntaza kuba naragiye hariya boro akomeza muri iyo systeme, hari n'igihe nari kuzongera nkagatikura none nkabona amafaranga, nkahita none nkasubira mu kazi. Bakakurasa wagiye uri nko kwambuka umupaka. Cyangwa se nanjye urumva nari maze kuba determine ku buryo ni ukuvuga ngo ni kill or die. Urumva njyewe nashwanye n'umuniga wanjye OG gutya. Mwari mugiye kwica? Twicanye kuko njyewe ninjye bavuze ati reka ne kumwica, kandi we yaza kubishobora yari kunyica. Yari kukurangiza. Ese mbona ko nta mikino noneho turi hano i Kigali. So noneho ibaze kujya Kampala mfitiye determination. Naho bari kukurangiza. N'umuniga noneho nzi neza ko njyewe yandiye amafaranga yampaye ball ya fake. Nk'ukuntu nari kujyayo mfite meze, uri kumva? Na haso nari mazemo iminsi meze fo bya hatari, nkiyo nza kubona amafaranga nkasubirayo noneho nari kujyayo ndi determine bya hatari. Baye kukwica cyangwa se ukamwica? Birashoboka yuko byari no kumira. Bikamira bigacamo, ariko noneho nkaba mbaye none inyamaswa original. Wa muntu uri tayari kwica umuntu, wa muntu uri tayari gupfa kubera ibiyobyabwenge. Wa muntu leta iri buze gufata kubera n'ubu muvi bwinshi n'iki, ngashaka guhengeka zigahita zinyemeza. Umucuruzi w'ibiyobyabwenge we aba ari mu manegeka kabisa. Fire, reka noneho twinjire mu cyiciro cya nyuma cy'ubu ngubu ubuzima urimo, ari nacyo dusorezaho. Ubu ngubu urimo urakora umuziki, ufite indirimbo nshya imaze iminsi 2 hanze, ufite abantu bagufasha mu muziki. Ikindi Fireman uyu nguyu umubona yarahindutse, umuntu wanyweye ikiyobyabwenge wemera kukubwira inzira yabikozemo, inzira yabinyuzemo kugira ngo akire, no kugira ngo nawe ukurikiye ikiganiro ukire, fata umwanzuro wa nyuma wa burundu, uvuga uti reka njye kubwira leta ngira amahirwe njyane muri rehab, niko gukira kwanjye. Nibitaba ibyo swat ushaka kwinaga mu modoka kuko Fireman abivuga, wari kuyipfiramo, cyangwa se ugafata umwanzuro mubi ukica umuntu leta ikagufunga, cyangwa se bakakwica washaka kwica umuntu leta irimo irakiza amagara y'uwo cyangwa washakaga kwiba, cyangwa se washaka kwiba. Nabyo birashoboka. Umusekirite ushaka kwinjira muri banki, umusekirite akakurangiza, tipe baje binjiramo bafite imbunda z'ibikinisho kubera ataki. Icyo kintu urumva agafata imbunda y'igikinisho akakwinjira. Mutekerereza ariko hano muri uru Rwanda hari Inyamirambo kuri Beka. Na police station bari yabire n'amajana. Na police station iri aho ngaho. Ugafata imbunda y'igikinisho gashaka. Ibaze ibintu utaki zikoresha. Urumva ikintu zitekeresha umuntu. Urabizi ibyo bintu ko byabaye. Ndabizi. Dore n'abariga n'abo baniga basha. Hanyuma Fire, ubu ngubu noneho uri mushya nyuma yuko wagorowe, nyuma yuko Fireman yemeye gufatanya na leta mu rugendo irimo, nkeka ko igihe cyose leta yagukenera kugira ngo yifashe kubwira urubyiruko waboneka ko byagenda kose. Ubu ngubu Fireman ni mushya, Fireman afite n'imishinga mishya. Urabwira iki abantu bawe? Njyewe enda ngarutse inyuma gatoya nkiviba, naje mfite projet y'ibintu byo kurwanya ibiyobyabwenge. Nuko waje mu tubazo sinzi nkagira utundi tubazo, hari urundi rubanza wagize, hagahita hazamo n'ibintu bya covid, ibintu byose bikaba birahagaze. Ariko nari nakuyeho na connection zihagije zo muri ministeri, kuko
hariya hantu hari ikintu kinini hamariye kabisa. Ariko ndibaza ubu ngubu so baracyabyibuka kweri bitewe n'imishinga yadindijwe, ntago wanjye waba uri priorite kweri. Ariko ibiyobyabwenge ni insazi kuko nibagumya kubikinisha barahomba abantu benshi cyane. I'm telling you guys, this shit is man ibindi. So rero uyu munsi ikintu nabwira kwanza mbere yuko wenda tujya no muri music, ikintu nabwira umuntu wese uri kunyumva, ibi bintu ni uburozi nta kindi. Naho ubundi rero uyu munsi Fireman wapfuye nibyo byamwishe. Fireman ngo arimo wazutse arazuka. Uyu munsi njyewe nararebye nicara urumva na gahunda ya leta ya covid yo kwirinda ibintu bya covid, izi lockdown za hato na hato, ibintu byagiye bifunga cyane cyane birimo n'iby'abahanzi, byansanze ntari muri situation imeze neza. Kabyo nari mvuye muri shit, amfete nari nzutse bushyashya, nari nje kwataka, ahita hatakaramo covid, birafunze ibintu byose. Amfete byasanze ntari tayari. Kunsanga ntari tayari rero ibyo bintu sama affecte byatari, urumva byangije gahunda nyinshi nari mfite, abantu twe dufitanye gahunda benshi barazihagarika bose. Imishinga nagomba gukora irahagarara. Ariko uyu munsi tuvugana album njyewe nanditse mvuga ati iyi ngiyi niyo ngomba kuva hano hantu, ngomba guhita nkora. Uyu munsi noneho iri gukorwa. Album iri gukorwa. Hasohotse indirimbo ya mbere. Hasohotse indirimbo ya mbere yitwa Ibiganza. Hano hasi ndabashyiraho link kugira ngo muyirebe. Ibiganza rero ni indirimbo nshyashya yanjye yasohotse nyine ariyo ya mbere kuri album izaba yitwa Iyimuka Misiri. Iyimuka Misiri. Bega izina. Iyimuka Misiri. Hari indirimbo zirenze. Hari ingoma zirenze papa. Iyimuka Misiri. Ubwo se sinumva mu rugendo rwawe kuva n'aha ngaha mu Rwanda ujya muri Wawa, uvi wawe ugaruka mu buzima busanzwe. Ndumva ari nkabyo. Wazandikiye muri ubwo buzima? Ubwo niyo mpamvu nanayise Iyimuka Misiri. Iyo byita se iyimuka oya kuko namye ntekereza mvuga ati Mana Nyagasani numvana hano hantu. Imana irabinkorera ibimvanamo injyana ku kiwanja. Muri ya cost nayisabye. Nabye nsaba Imana ati Mana Nyagasani ati any cost numpindurira ubuzima. Ariko nkava muri izi drugs, muri iyi shit ibinjyanye ku kiwanja muri ya cost. Cost nayo yari insazi papa. Niko bigenda. Ntago wagororwa nyine utababaye. Yari insazi. Noneho ndavuga ati Mana Nyagasani noneho nunsubiza ku butaka bw'isezerano nzagukorera Iyimuka Misiri. Hari indirimbo zo bita Kuvuka uri umuhungu, hariho izo bita Rubanda Nyamwinshi, hari izo bita ni nyinshi. Umugaragu. Kibazo no kuzivuga amazina bakaza kuzigutwara. Nta wayandika gutyo nkuko nayanditse. Bazagende bandike iyo bita Kuvuka uri umuhungu. Bazayandike. Okay. Noneho isohoke nanjye yanjye isohoke. Ariko ni na title yanjye icyo ngicyo cyo ntago twagitinda. Iyimuka Misiri ni sawa. Hariho boro nyinshi tumaze gukora indirimbo nka 10. Sasa turagira ngo tuze dusohora indirimbo imwe. Tuzashaka gusohora indirimbo imwe zikaba zibaye 3 tugahita dushyira hanze album yose. Indirimbo 12. Ariko byibuze twabanje gukora video kugira ngo abantu bazabone wenda ukuntu ya album byibuze agaciro kayo. Batazagira ngo ni ibihuha cyangwa se kwa kwibaraguza by'abantu. Vuga ngo ufite album nta album ufite. Nese twizere gute ko Fireman noneho ari mu murongo original? Ubu ngubu ikintu nakubwira ibikorwa ubundi nibyo bivuga, ntago amagambo avuga. Buriya abantu bavuga ibintu byinshi. Buriya baravuga ngo speech is a silver but silence is a gold. Ibikorwa ubundi nibyo bigomba kuvuga, ibyo bigomba kwerekana itandukaniro. Ufite abari kugufasha se ku buryo nibura tuzasubira inyuma Fireman? Navuga ngo barahari. Uyu munsi ntago bimeze nkuko byari bimeze mbere. Ariko nanone ntago bihagije. Kuko ukeneye amaboko ya buri munyarwanda. Ibintu nkeneye ni byinshi cyane. Nkeneye ubuzima bwiza kwanza first of all. Nkeneye icyizere.
nkeneye icyizere, nicyo kintu cya mbere nkeneye. Mu gihe gito umaze hanze ubona abanyarwanda inshuti barakikugaruriye? Abanyarwanda nabo nanjye twahanye gahunda isaha twahanye habura umunota umwe wahise ubangezeho. Narahabye ubu ngubu ndi gahunda furu. Narahabye kabisa. Ubu ngubu nyine umwanya w'umuntu ni ikintu gikomeye. Ni ukuvuga abanyarwanda muri iyi minsi nabo bari bafite stress z'ibintu z'ibikorwa byabo byaje bihagarara n'iki, ariko uyu munsi urabona ko turi kugaruka muri system. So rero I need you guys, nkeneye ubufasha bwanyu, nkeneye ibitekerezo byanyu, nkeneye, ndabakeneye. Uyu munsi mfite Homies Music iri tayari kunkorera indirimbo, ikankorera na video, kuko niwe turi gukorana iyi album. Kuri album imuka Music turi kuyikorana. Urumva n'ubwitange, ntago ari ibintu byoroshye gukora indirimbo 12. Ngewe ubwo reba buri indirimbo bifite verse 3. Urumva ibintu nandika ukuntu bingana ni byinshi cyane. Kugira ngo mbyandike ibyo bintu binsaba energy nyinshi, mba ngomba kuba meze fresh. Ntago ibyo bintu rero nari kubyandika ndi mu bikoresho, kuko umunsi nari ndi mu bikoresho ni iki kintu naririmbye se wibaza ukuntu ibindi biri buboneke. Ariko uyu munsi ndi kuri amafaranga yasesagura koko. Araga miliyoni zahatikiri. Utwo nakubwiye twana utwo twari nko mu mezi 3. Reba none kuva iyo myaka yose kugeza 2018 yahiye, ntago agira ingano. Noneho ubu rero ikintu nkeneye cyane kurenza ibindi ni support n'icyizere cy'abanyarwanda, kongera kubona ko wa Fireman noneho ari original, bishingiye ku bikorwa nzi neza ko bazakigura. Ibyo ngibyo bizagaragazwa n'ibikorwa. Imana izabimfashemo numure kabisa. Ikibazo cya nyuma Fire, tukakurekura ukajya gukomeza gukora promotion. Fireman wanyuze muri byinshi. Fireman warababaye, warakubititse, ndetse byaguhaye amasomo akomeye umuntu akurikije ukuntu akubona. Akabazo ka nyuma nakubaza ni nk'iki cyatuma Fireman yakongera gusubira ku kiyobyabwenge? Ni iki cyatuma Fireman wagiye Iwawa hamwe na Musanze yambaye umupira w'icyatsi yongera gusubira ku kiyobyabwenge? Buri Iwawa rero ntago ariho habi cyane kurusha ikiyobyabwenge. Ikiyobyabwenge cyo kirarenze. Iwawa se watekereza gupfa ubona muhari mwese? Ariko ikiyobyabwenge kikutegeka gupfa kandi ubona Kigali yose yuzuye ibyiza, amatara yaka, kikakubwira ngo yahure kandi ukiyahura. Ikiyobyabwenge kirarenze. Ikintu cyansubiza ku kiyobyabwenge rero, icyo kintu mu bintu abantu tuzi nta kibaho, haba mu biboneka haba no mu bitaboneka. Imana yonyine rero gusa nta icyo kintu kibaho ku isi. Nyagasana azanabikurinde Fire, nicyo kintu nakwifuriza. Nicyo ubuzima bwigishe Fireman, nicyo kibazo mbaza abantu cyanyuma. Ikibazo cyiza cyane. Ubuzima ikintu bwanyugishije nyuma yo gukorera muri haso, Imana ikabinshishamo, nkagira n'amahirwe ya danje, Imana ikayama, nkahura n'ibigeragezo nkayitesha, agenda bakankaranga nkashya. Uyu munsi nkaba ndi hano OG. Ikintu ubuzima bwanyigishijemo ko umuntu ari we uhitamo kubaho neza cyangwa kubaho nabi. Iyo uhisemo kubaho neza ubaho neza, iyo uhisemo kubaho nabi ubaho nabi. Kugira ngo uhitemo kubaho neza rero bigusaba kuba uri kumwe n'abantu beza bazima. Kugira ngo uhitemo kubaho nabi bigusaba kuba uri kumwe n'abantu babi batari beza. Iyo uri kumwe n'abantu beza bazima, uyu munsi reba turi kumwe, reba hano nicaye, ntabwo najyaga kuba nicaye ahantu hameze gutya man. Ariko iyo uri kumwe n'abantu bazima muba mumeze neza. Ariko kandi iyo uri kumwe n'abantu bazima ubona n'ibyiza ko ubakuraho ibyiza nabyo bikaguha ibindi. Ariko uri kumwe n'abantu babi ubakuraho ibibi nyine bikakugirana, ahubwo bigenda bigucukura cyane. Demo ugenda uba mubi cyane, demo ugenda ucukura cyane, ni kupfa cyane. So rero umuntu uri kunyumva uyu munsi nk'umupeti, ngewe nabwira experience y'ubuzima. Urabizi neza ko ikintu cyitwa ikiyobyabwenge, ibyo ntabwo ari ubwa mbere ubyumvishe. Si nacyo cyonyine, hari n'ibindi byinshi bibi, hari n'ibyiza. Kandi uzi ikintu cyiza ukuntu kimera, uzi n'ikibi ukuntu kimera. Ngewe
narasaze kuko ntago nigeze mbona abantu bakuru bangira inama cyane. Imyanzuro myinshi ninjye wagiye uyifatira mu buzima. Ahantu nafashe umwanzuro rero mubi cyane ndahibuka, ariko Imana ishimwe yuko byibuze nanone nawufashe nanone ritari ryarenga. Kuko nawe ninjye wawifatiye, kuko nawufata n'ubu nari kuba nkiri kwikubita. Wowe rero sasa nimba byibuze ufite amahirwe yo kuganira n'abantu, barakuganiriza, urabizi ikintu cyiza n'ikibi urakizi. Ikintu cyiza kiguma ari cyiza, ahubwo kirushaho kuba cyiza. Wowe uzajye ustikinga ku bantu bazima, abantu ubona bameze neza, abantu ubona bakurusha ubwenge, abantu ubona mbese bari kugera ku bintu, mbese ugume ku bintu bize, ku bantu bishimye. Nibyo sawa cyane. Ibintu bibi rero sasa, hari abapeti bazi ko kuba umuniga ari uko warariwe wapi uri kuba umwe ibintu byinshi by'ibiyobyabwenge, uri kuba uriho nabi. Wapi, kubaho nabi ntabwo ari bwo buniga. Kubaho neza nibyo bya mbere. Iyo uhisemo kubaho nabi kuriya cyangwa kurakara cyangwa kubabara, urababara kugeza igihe upfiriye. Kandi uko ugenda ubabara niko urushaho kubabara. Uko ubabara cyane niko ubabara nabi noneho sasa. Kandi ukagera ukibaza, ukareba ukabona ni wowe wabyihitiyemo ibyo bintu. So rero bantu banjye, nimba uri kunyumva rwose, njyewe ubuzima bwarampabije, wumva mbona ngiye no gupfa ahubwo. Oya humura, nta kintu nsigaje kubona. Humura Fire, humura. Ubuse n'iki nsigaje humura. Ugomba gukora umuziki mwiza kandi wagarutse. Kuko wenda Imana izamfashe, wenda ibi bintu ndi gukora bibanze bijye hanze, naho ubundi musaza nta bintu ntanyuzemo, nta buzima bwiza, njyewe mba numva nta na hiti ntariye. Niye hiti se ntariye? Oya hiti warayiriye. Nta hiti ntariye. Humura ariko ntugiye gupfa Fire. Rero ikintu nsigaje ubu, ikintu nkeneye cyonyine ni icyizere. Icyizere kabisa. Yego. Fireman ikintu abwiye ni ikintu gikomeye. Akeneye ko umunyarwanda umubonye amugirira icyizere. Umunyarwanda uzabona indirimbo ye agira icyizere kuri Fireman, akandeho ayumva, amutega amatwi, ayiha abandi bantu. Yavuze ko afite team imuri inyuma. Ikindi Fireman arashimira igihugu cyamufashije nibura kuva muri ibyo bintu. Kuko yaba atarabivuyemo, Fireman yagombye kuba atora amashashi, Fireman yagombye kuba yarapfuye, akaryama agapfa, yica abantu. Fireman yagombye kuba yarisha umuntu agafungwa. Fireman yagombye kuba yaragiriwe nabaho ngo muri ibyo bihugu yajya gushakamo ibiyobyabwenge, nawe abicuruza bizana nawe aroga urundi rubyiruko hano. Ariko Fireman yarahindutse kandi nicyo gikomeye. Fireman, reka nkwifurize amahoro n'amahirwe, nkwifurize gutera imbere kandi tuzagusapotinga uko tubibashije kabisa. Nicyo kintu nanjye mbasaba, musunike kabisa indirimbo byibuze igere kure bishoboka. Ni indirimbo yitwa Ibiganza, iri kuri platform, kuri YouTube, kuri YouTube channel ya Homies Music. Turimo turakora uko dushoboye kugira ngo igere no ku zindi platforms za Spotify n'izindi zose. Byabyo byose uyu munsi iraragezeho hose. Hanyuma ikindi nabwira abantu ni ukunshyigikirana none kuri platforms zanjye nanjye, nka Instagram yanjye ni Fireman_RW cyangwa se Fireman _ rwa. Fireman w'u Rwanda ntabwo akiri kibiriti aho ngaho wapi ubu ngubu ukawurandemeye. Ikindi nanone buriya twese turi abantu kandi we need each other, twese turakenerana. Nimba ubona ko hari ikintu koko wandusha, burya icyo kintu kandi ukabona ko nkikeneye, ukaba uri umufana wa nyawe, uri umukunzi w'injyana, ntuzatinzemo kandi njyewe nzacyakirana amaboko yombi. Nibyo njya nkunda kubwira abantu. Hari abantu benshi bagira ngo wenda bari nko gusabiriza, ariko wapi, hari ababikora. Hari abafana ba nyabo akaguhamagara akabwira ati Fireman, njyewe nawukunze kuva kera n'iki, ariko nari narabuze ukuntu n'iki, ariko ewana njyewe kabisa ndabona bimeze gutya, n'iki nakora? Amubwira man, njyewe ikore gutya, akahita bikora. Hari n'ukureba akavuga ati banakurinde gusubira mu biyobyabwenge, kuko iyo umuntu none aba yajagaraye ubuzima burajagara. Akakubwira ati Fireman, ukeneye iki n'iki, uko ngenda ndabona bitewe n'ukuntu abandi mbona baba bameze. Fire, birashoboka ko wakwemera ko dutanga nimero yawe? Nta ribi, turatanga nimero yawe kugira ngo abantu bakeneye. Ushobora gusanga ari umujene ukeneye kumuganiriza kugira ngo abivemo. Ushobora gusanga ari umuntu ukeneye kumenya ukuntu wenda yaca muri rehab kugira ngo nawe umwana wahinduke. Ushobora gusanga ari umufana ukeneye kugira video agukorera, cyangwa se kugira umushinga mufatanyamo. Ibyo ngibyo byose ndagira ngo ibyo bitekerezo haba mu buryo buri financial, haba mu buryo buri mentally,
mbese we need each other kandi I need you more than I ever needed you. Okay, Fire wakoze cyane. Urakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Amen. God bless you. Merci.